uri mwiza, turagushimira uyu munsi mwiza waduhaye n'ibihe byiza waduhaye mwami, kugira ngo duterane dusabane, twongere mwami duterane na bene data, twige ijambo ryawe, dusabane nawe mwami, izina ryawe rihabwe icyubahiro. Turagushimira ko waturinze, kandi ko n'uyu munsi ugikomeje kuturinda, ukarinda inshuti zacu, ukarinda abavandimwe, ukarinda imiryango yacu, twese tukaba turi amahoro mwami, dushima izina ryawe ari mwami nta nkuru mbi. Ubishimirwe data mwiza ko twakomeje kurindwa, nubwo muri ibi bihe mwami bitoroshye, bitari ku buzima gusa mwami no ku bijyanye n'imibereho, ahubwo n'imikorere mwami, n'utuzi n'ibindi bitandukanye. Ibyo byose mwami byagiye bigira ingaruka ku mibereho yacu ya buri munsi, umunsi ku munsi. Ariko hamwe n'ibyo byose mwami turabigushimira ko twakomeje kubona ukuboko kwawe mwami, tukabona ineza yawe mwami, tukabona imbabazi zawe, ukaducira inzira mwami uko bwije n'uko bukeye muri bene data, aho twumva amakuru mwami, ndetse ukaduha n'umutima mwami wo gufashanya aho bibaye ngombwa, kugira ngo mwami twese dufashanye tugirirane umumaro mwami nk'ingingo z'umubiri umwe. Rero Uwiteka, ibyo byose twabonyemo kugira neza kwawe kwinshi, twabonyemo mwami imbabazi zawe, twabonyemo mwami ubuntu bwawe, twabonyemo mwami kugira neza kwawe kwinshi. Izina ryawe mwami rihabwa icyubahiro, umwami w'abami, uri umwami w'icyubahiro mwami. Turakunezerewe rero data, igihe cyose tubonye umwanya wo gusabana nawe, igihe cyose mwami tubonye umwanya wo kwiga ijambo ryawe, igihe cyose tubonye umwanya mwami wo guterana na bene data mwami, turabinezererwa kuko turunguka tukubakika. Waravuze ngo mbaragije Imana n'ijambo ry'ubuntu bwayo ribasha kubahana mwami, hamwe n'abera bose ibiragwa. Turagushimira rero mwami mwiza ko watugiriye neza, ukaduha iryo jambo ryawe, ukatugirira neza mwami. Habwa icyubahiro rero kubw'uko kugira neza kwawe kwinshi, habwa icyubahiro mwami kubw'izo mbabazi zawe nyinshi mwami. Uri umunezero wacu, uri ibyishimo byacu mwami, niwe gakiza kawe, niwe murengezi wacu mwami, niwe gakiza kacu. Turabigushimiye rero mwami, uyu mwanya nanone turawufashe kugira ngo twongere dusabane nawe, tuganire nawe data mwiza, twongere twigire kuri wowe data mwiza, tukwigireho. Uwiteka, uhabwa icyubahiro ko wabidushoboje, ukabasha kuduha uburyo, ukaduha interinete, ukaduha ibikoresho bizima mwami, tukabona n'umwanya wo kugira ngo data mwiza tuwufate turi imbere yawe, dusabana nawe data mwiza. Turabizi rero mwami, igihe cyose tuje gusabana nawe, igihe cyose dusabana na bene data duteranye twiga ijambo ryawe, dusenga, uba uri kumwe natwe mwami. Umwuka wera utuyobore kugira ngo utwigishe, udusobanurire data mwiza. Harimo byinshi tutabasha gusobanukirwa, hari byinshi tutabasha kumenya twebwe mwami ku bwacu, hari ibyahishwe mwami, umwana w'umuntu adashobora guhishura, ariko waravuze ngo umwuka wera ngo yabihishuriye muri iki gihe mwami cy'imperuka, intumwa ze ngo ukoresheje umwuka wera mwami. Nongera tubwira ngo waduhaye umwuka utari uw'isi, ngo ahubwo ngo twahawe umwuka uva ku Mana, kugira ngo tumenye neza ibyo Imana yaduhereye ubuntu. Ibyo rero wahishuye mu ijambo ryawe data mwiza, nuko washifuzaga ko tubimenya, kandi nuko kubimenya kwabyo mwami byagombaga kutugirira umumaro. Niyo mpamvu tubishishikariye kugira ngo tubimenye, kugira ngo bihinduke ubuzima bwacu, atari ukugira ngo bibe ubumenyi gusa mu mitwe yacu mwami, ahubwo binatwigishe nuko dukwiriye data mwiza kubishyira mu bikorwa, ndetse n'icyo byatumarira mwami mu muhamagaro waduhamagariye, ndetse no kutwubaka mu kwizera mwami. Reka rero mwami, uko twese tuje mwami imbere y'ijambo ryawe duciye bugufi mwami n'imitima imenetse, utugirire ubuntu kugira ngo mwami amaso y'imitima yacu ahweze, duhishurirwe data mwiza ubwiru bwawe, aribwo Kristo washyize muri twebwe mwami, amatwi yacu kugira ngo yumve, mu izina ryawe Yesu Kristo. Uko ni nako Pawulo yasengeraga mwami Abefeso, avuga ngo arasaba cyane ngo kugira ngo Imana y'imitima, Imana y'amahoro ngo ibeze, ngo kandi mwami ngo amaso y'imitima yabo ngo ahweze, basobanukirwe, bamenye ibyo biringizwa nawe, bamenye n'ubutunzi butagira akagero, aribwo kumenya Kristo Yesu mwami, bamenye n'urukundo rwawe rusumba uko rumenywa mwami. Turagushimira rero ko natwe data mwiza muri iyi minsi turi mu mago yacu, turi mu nzu zacu mwami, turabizi yuko data mwiza ari opportunity nziza, kandi tubifitemo mwami amahirwe yo kugira ngo mwami dusabane nawe. Twabonye ibihe byo guterana nawe data mwiza no kwiga ijambo ryawe,
ibyo byose byaratwunguye mwami. Niyo mpamvu rero tubigushimira mwami, n'iryo shimwe rya mbere tuje hano mwami mwiza dufite kuri iyi platform. Wenda mu myaka yashize ntibyashobokaga, ariko hamwe no muri iki gihe mwami tugenda tubona ko waduteguriye icyanzu kugira ngo mwami dukomeze data mwiza dukure, dukomeze twigire ejuru, dukomeze data mwiza twaguke. Reka rero mwami udusange muri uyu mugoroba mwami, uvugane n'imitima yacu. Mwuka wera ayobore mu izina ryawe Yesu Kristo, ngo niwe mwuka w'ukuri mwami twahawe uva kuri Kristo. Waravuze ngo ntitubasha kwihanganira no gusobanukirwa ibyawe, ngo ariko umwuka w'ukuri naza bazatwigisha ukuri kose, azatuyobora mu kuri kose mwami. Mwuka wera rero, we surrender to you. Imitima yacu mwami turayifunguye kugira ngo mwami mwiza uko utuyobora mwami mwiza aba ariko duhishurirwa, aba ariko tumenya mwami mwiza ijambo ryawe, aba ariko tumenya n'ibyo tubwira mwami mwiza. Urakoze rero mwami, ukomeje kutugirira neza. Turasenga data mwiza, ibitekerezo mu mitima yacu byose turabikugomororeye. Dufite background zitandukanye, dufite ibyo twize bitandukanye, ibyo twasomye bitandukanye mwami, ariko twese twahamagariwe kuba ingingo z'umubiri umwe kugira ngo tube umwe muri Kristo Yesu. Wemerere ibyo byose mwami, bibyo kutwubaka, bibyo kuduhumura amaso, bibyo gufungura amatwi yacu mwami, mu izina rya Yesu Kristo. Ibitekerezo mu mitima yacu byose turabikugomororeye mu izina ryawe Yesu Kristo. Turafata mpiri mwami, cyishyira hejuru cyose, cyishyira hejuru kurwanya kukumenya cyose mwami, gikubitwe hasi n'ibihome byose mu izina ryawe Yesu Kristo. Turaguha imitima yacu n'ubwenge bwacu n'ibitekerezo byacu mwami, kugira ngo data mwiza ijambo ryawe ari bwo buzima, ari nayo mbuto mwami ubiba mu butaka, ureke igwe mu butaka bwiza, maze yera imbuto mwami nyinshi nk'uko ijambo ryawe mwami mwiza ritubwira. Twezwe n'ijambo ryawe, amaraso yawe mwami akomeze kutuminjagirwaho uko bwije n'uko bukeye. Waravuze ngo iyo tugendeye mu mucyo nk'uko uri mu mucyo, ngo mwami ngo tuba dufatanije rwose, kandi amaraso y'umwana w'intama atwezaho gukiranirwa kose mwami, akatwuhagira rwose mwami. Ushimwe rero ko ayo maraso data mwiza n'uyu munsi aracyahari, n'uyu munsi mwami aracyatemba, n'uyu munsi mwami aracyadutunganya uko bwije n'uko bukeye. Ayo maraso mwami turayagushimira. Uduhe data mwiza igihe cyose duteranye kugira ngo duterane dufite imitima iticira urubanza, dufite imitima mwami itimenyaho ikibi, ahubwo mwami tunezerewe no guterana nawe data mwiza. Kandi uko niko twifuza kuzaza mwami, ubu uzaba uje gutwara itorero ryawe mwami, bari kuzadusanga twiteguye mwami, nk'uko watubwiye ko turi abana b'umucyo, aba ariko tugendera mu mucyo mwami, ko kera twari umwijima none turi umucyo mwami mwiza. Uduhe rero kurushaho gusenga no kurushaho guterana no kurushaho gukora umurimo wawe w'ivugabutumwa, kugira ngo tubashe mwami gukiza benshi, tubashe gufatanya nawe mwami kubimenyekanisha ubutumwa bwiza, kugira ngo kubwa benshi mwami bakizwe. Nuko dukomeje gusengera ibihugu byacu, igihugu cy'u Rwanda n'ibindi bihugu mwami turimo, na bene data n'aho itorero ryawe riri ku isi hose mwami, kugira ngo data mwiza ukomeze kurinda abera bawe, ukomeze kurinda data mwiza ibihugu byacu, abayobozi bacu mwami, bahe ubwenge, bahe ibitekerezo, bahe gufata ibyemezo bizima, abari mu nzego zitandukanye data mwiza, kugira ngo mwami tugire amahoro, tubone nuko dukomeza data mwiza gukora ibyo waduhamagariye gukora muri iki gihe. Abababaye, abafite ibibazo bitandukanye mwami, bose turabakoretse kugira ngo mwami bagirire neza mu izina rya Yesu Kristo. Baravuze ngo dusengere abantu bose, ariko cyane cyane abami n'abatware mwami, kuko ushaka ko abantu bose bakizwa bakamenya ukuri. Abantu bose rero mwami turabasengeye muri rusange, ari imiryango yacu mwami, ari itorero ryawe mwami, hari abarimo guca mu bibazo bitandukanye bose mwami, turabaguhaye mu izina rya Yesu Kristo. Yawe imbabazi zawe nyinshi mwami zibagereho mwami, bagirire neza buri wese mwami uko akennye, abari kumukenura buri wese icyo akeneye mwami, abari kumugirira neza, abagusenga bakwambaza ku manywa na nijoro mwami ubasubize mu izina ryawe Yesu Kristo. Abarwayi bakize mu izina ryawe Yesu Kristo, abafite guhangayika kubera kubura utuzi mwami witeka ubasange mu izina rya Yesu, babere ibyiringiro muri iki gihe, kandi baremere data n'izindi nzira mwami, barushaho kugushima ko tuzongera kujya duterana mwami mu nsengero zacu, tuzajya data mwiza duhana ubuhamya bw'imirimo wakoze muri iki gihe cya none. Urakoze rero kuri kumwe natwe, urakoze kubw'uyu mwanya mwiza, hamwe n'ibindi byose tutabasha gusengera mwami byose ngo tubirondore, uwiteka tuzi ko ubizi, ariko tugirira neza mwami nk'uko imbabazi zawe ziri. Wakoze rero kubw'uyu mugoroba, kandi wakoze no kubwa buri wese washoboje mwami, ukomeze kutuyobora muri byose mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen. Karibu rero mwese, Imana ibahe umugisha, mwakoze cyane guterana. Turakomeje
dukomereje ku byo tumaze iminsi twiga. Nk'uko mubizi twatangiye imfashanyigisho ivuga ku minsi y'imperuka. Nk'uko ejo nabibabwiye, iyi ni step cyangwa se n'intambwe ya 14 n'intambwe ya 15 ya mfashanyigisho dukoresha yitwa New Life in Christ, volume ya kabiri, ndetse intambwe ya 14 ivuga future. Murabona ibijyanye na rapture, kuzamurwa kw'itorero n'ibindi, ndetse intambwe ya 15 nayo ikavuga ku bijyanye no kuza kwa kabiri k'umwami Yesu. Nk'uko mubibona rero, murabona udushushanyo, ejo ntabwo twabonye umwanya wo kubinyuramo, ndageza ko mwese mureba hano kuri screen. Mbere na mbere murabona igishushanyo washushanyije ahangaha ku gisa na cya kindi twarebye cya gihe, bavuga ngo itorero aho riri uyu munsi, present time, turi mu gihe cy'itorero n'ubuntu, iki gihe cyabanzirijwe n'igihe cya Isiraheli n'Imana. Guhera aho Imana yahamagariye Aburahamu ikamukomoraho urubyaro, habaho igihe cy'Imana na Isiraheli, ndetse n'igihe cy'isezerano rya kera, niko tukunda kuryita. Habaho rero n'igihe cy'itorero. Iki gihe cy'itorero Abisiraheli benshi bakaba batarageze bagihishurirwa, kubera ko Bibiliya iravuga ngo ntibashishikariye kwizera, ahubwo bashishikariye imirimo itegetswe n'amategeko, ngo bituma basitara kuri rya buye risitaza, ari ryo kwizera. Rero byatumye rero benshi badakizwa. Ariko Bibiliya ikatubwira nanone mu Baroma ibice 11 nk'uko mubyibuka twarahasomye, atubwira yuko Abisiraheli batasitariye kugwa rwose, ko ahubwo Pawulo yavuze ngo mbamenere ibanga, ngo Abisiraheli banangiwe imitima kugezaho umubare w'abizera uzuzurira mu itorero. Abavuga yuko ndetse icyo gihe nikigera Abisiraheli nabo bazongera bagakizwa, ngo kuko Pawulo ahita atanga icyanditswe kera cyo mu isezerano rya kera, akavuga ngo nk'uko byanditswe ngo umukiza azava i Siyoni. So nubwo rero tubona Abisiraheli muri iki gihe banze kwizera Yesu Kristo, abenshi nubwo harimo abamwizeye barimo na ba Pawulo na ba Petero n'intumwa ze n'abandi benshi, ariko generally abatware b'Abayuda, abari barabikijwe amasezerano, abatambyi n'abandi bose bakoraga imirimo y'ubutambyi, bakabaye aribo mu by'ukuri banasharinze Kristo, baramwanze, ahubwo baramugambanira, baramwica, bituma basohoza ibyamwanditsweho kubera ubujiji cyangwa se kubera kutamenya. Ariko Bibiliya itubwira yuko hari igihe nyine yasezeranye yuko izongera igakiza Abisiraheli. Ndagira ngo wenda tunabihereho, kuko turimo turagaruka kuri Isiraheli, wenda rimwe na rimwe bigateza n'ikibazo. Hari icyanditswe nsharinze hano 11:25, murahabona, ndahaselekisiyoninye ngo bene data, kugira ngo mutabona uko mwirata, ndashaka ko mumenya iby'iri banga. Abisiraheli bamwe banangiwe imitima, ariko si bose, kuko nawe ni umwisiraheli, kugeza ubwo abanyamahanga bazinjira mu itorero bakagera ku mubare ushyitse. Abanyamahanga ni abandi bantu batari Abisiraheli. Nibwo Abisiraheli bose bazakizwa, nk'uko byanditswe ngo umukiza azava i Siyoni, azakura muri Yakobo kutubaha Imana. Iryo ni ryo sezerano mbasezeranije, ubwo nzabakoraho ibyaha. Murabona ko Abisiraheli rero, bene data, bafite isezerano. Reka dusome n'undi murongo wa 28 hano ukomeza. Aravuga ngo ku by'ubutumwa bwiza babaye abanzi b'Imana, ariko kubwo gutoranywa n'Imana bayifiteho igikundiro ku bwa ba sekuruza, kuko impano z'Imana no guhamagara kwayo bitavuguruzwa. 31 niko 30 nuko nk'uko mwebwe mwagomeraga Imana kera, ariko none mukaba mubabariwe ku bw'ubugome bwabo, niko nabo bagomye ubu. Ubwo ni Pawulo abyandika, kugira ngo imbabazi mwagiriwe zibaheshe nabo kubabarirwa, ko Imana yabumbiye abantu bose hamwe mu bugome kugira ngo ibone uko ibabarira bose. So twebwe twigometse mu isezerano rya kera, twari abantu badafite Imana, twari abantu bo mu isi badafite Imana rurema, badafite ibyasezeranijwe, badafite amategeko, twari abanzi b'Imana, twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Mu gihe noneho cy'ubuntu kije, Abisiraheli noneho nabo bahinduka abanzi b'Imana ku bwacu, twebwe turakizwa. So rero nagira ngo mwumve, niyo mpamvu iyo tugeze mu nyigisho z'iminsi ya nyuma n'ibihe by'imperuka, byanze bikunze Isiraheli irongera ikagaruka noneho mu mateka, kubera ko ni isezerano, kandi ubona ko Pawulo yabyanditse bitarasohora. So ntabwo rero noneho bivugiye bya bibazo bikunda kubaza ati se kuki tugiye mu Bisiraheli, kubera iki kandi turi mu itorero, nta Muyuda nta Mugereki? Yes, nibyo, mu itorero nyine nta Muyuda nta Mugereki. Ni nayo mpamvu nk'uko mwabonye mu buhanuzi bwa Danieli mu cyumweru cya 69 kugeza ku cya 70 harimo gap nini cyane atigeze ahishurirwa, kubera ko yabwiwe ibya Isiraheli. Hanyuma ibyo atahishuriwe rero nibyo twaje kubona yuko
ari ibijyanye n'itorero. Itorero rero nta muyuda, nta mugereki, nta mbata, nta wigenga, kuko abari muri Kristo bose baba bambaye Kristo, niko twabibonye. So nagira ngo nce mu ncamake gusa. So ubu rero tugeze hano mu gihe cya church age, niko mbona muri iyi New Life babivuze. Twabonye ko hazakurikiraho ikindi wenda twabonye mbere y'uko itorero rizamurwa, aribyo twise rapture, ni urupfu. Twebwe twabonye ko umuntu ashobora gupfa ubu ngubu, bityo rero iki gihe cyo kuzamurwa ntikiba ari cyo gikurikiraho. Ariko nituba tukiriho, byanze bikunze at any time itorero rishobora kuzazamurwa, kandi hazazamurwa bizera gusa. Twadescribinze steps z'uko bizagenda, twarabisomye mu Baroma, ko umwami Yesu azaza agahagarara ku gicu, abisi ntibazamwumva, ntibazamubona, ahubwo abizera bazumva impanda, kandi nabo ababiri bazaba baryamye, umwe azagenda undi asigare, babiri bazaba bari mu murima, undi azagenda undi asigare, bateranyirizwe bahurire n'abapfuye mu kirere, basanganira umwami mu kirere, bahita basubirana mu ijuru. Niko bivuga ngo tuzajya kubana nawe iteka. So hano ku isi rero bizasigara biba nibyo twabonye tumazemo iminsi, byitwa tribulation, igihe cy'imibabaro. Yesu yaravuze ngo icyo gihe hazabaho igihe cy'imibabaro ikomeye cyane, ngo itarigeze kubaho. Twarasomye mu isezerano rya kera aho batubwira ngo mbese umugabo agira ibise, kuko mo n'abagabo bifashe ngo nk'abadamu bafite ibise, ngo abagabo nabo bagira ibise, ngo mbega umubabaro ngo ntiwigeze ubaho. So iyi mibabaro bagiye bavuga rero, twasomye ko kuva mu Byahishuwe ibice 6 kugeza ku bice 18 ni imibabaro itewe n'Imana. Ubundi abantu basanzwe bababara bagatotezwa kubera ibibazo bitandukanye by'isi byazanywe n'icyaha, ariko noneho hari igihe Imana mu ijuru izarekura inzabya z'umujinya wayo kugira ngo ihorere inzigo. Ibyo twarabibonye nabyo, tubona byinshi bizaba ku isi bijyanye n'imibabaro ikomeye, ariko itari catastrophe naturelle, ahubwo ikomoka ku mujinya w'Imana. Iyo gihe rero twabonye ko itorero rizagenda azashira imyaka 7. Muri iyo myaka 3 n'igice hazazamo antikristo. Ibice 13 twarabibonye, nuko antikristo, ubwo ngeze hano muri tribulation, nuko antikristo azatoteza Abisiraheli n'abandi bantu bazashaka kwizera Imana, bakazabaca ibihanga, bakazategeka abantu bose kuramya igishushanyo cye no gushyiraho ikimenyetso cy'umubare we, no kuramya nyine igishushanyo cya antikristo. Twarabibonye ko ubwami bwose buzamushyigikira, agategeka isi yose. Mbere y'imyaka 3 n'igice akazaba ari imyaka y'amahoro, abantu babona nyine ari we muntu uzanye amahoro mu isi, ndetse no muri Isiraheli n'urusengero rwa Isiraheli rukongera rukubakwa, kuko urusengero Salomo yubatse, Imana ikamubwira ngo uzajya usengera aha hantu wese nzamwumva, ngo n'uzajya usengera yerekeye aho urusengero ruri wese nzajya mwumva musubize. Uyu munsi hubatse umusigiti, hari isezerano ko urusengero ruzongera rukubakwa. Ibi ntibirabaho, ariko bizaba nk'uko nyine ubutumwa bwiza bubivuga, kandi ibyo byose bizaba mbere yo kuza kwa Kristo. Tubona rero ko ko twasomye muri Matayo 24 ejo yego, twabonye yuko kuza kwa Kristo kuzabanzirizwa n'ibimenyetso byinshi bitandukanye, byinshi. Ntabwo ari kwa kundi nko kuza nko guhumbya kw'amaso, oya. Twabonye ko ngo ijuru rizanyeganyega, ikimenyetso kizaboneka mu ijuru. Tubona ibintu byinshi cyane bitandukanye bizaba. Ntabwo ndimo nsubiramo kuko ari record zabyo, ntabwo ndubishiremo byose, ariko hazabanzizwa n'ibimenyetso, noneho umwami Yesu aze kwima ingoma ye, kukuza kwa kabiri kwa Kristo. Aha rero niho tugeze, azaba aje no kwima ingoma, ni ukuvuga ngo aje kuba noneho umwami. Ibyo turi bwongere gusozaho uyu munsi. Imana idufashe tubirangize ibijyanye n'ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. So nagira ngo nkore samari gatoya. Iki gishushanyo mubona aha ngaha girahura n'ibyo twize mu minsi yashize neza. Millennium Kingdom niyo tugezeho, hano second coming, noneho hakazabaho urubanza rw'abanyamahanga. Wenda ikindi twabonye aha ngaha nuko twabonye ko itorero nirizamurwa hano muri iyi myaka 7, ari naho hazabamo n'urubanza rw'abizera, ko bavuga ko imanza zizahera mu nzu y'Imana. Twarabibonye ibyo byose mu byanditswe byera, tubona n'amakamba, tubona nuko bizagenda mu ijuru, tubona nuko buri wese azagororerwa akurikije ibyo yakoze, kandi ku rufatiro ari Kristo Yesu. So ibyo nibirangira byose rero tubona umwami Yesu agaruka, ari naho ejo twahereye. So ni yari samari gusa yo kugira ngo wenda dufashe gukomezanya neza uyu munsi. Hano rero dukomeje kuri imfashanyigisho yacu, tugeze ku cyitwa ngo second coming. Twarabirangije, bigabanyijemo ibice nka 3 nabyo. Kuza kwa Kristo harimo ibintu byinshi. Twabonyemo ejo icyitwa kandebe mu Kinyarwanda,
iby'ubukwe bw'umwana w'intama twarabibonye. Twabonye ko harimo kugaruka kwa Kristo, intambara ya Arumagedoni twarayibonye ejo, no guca imanza z'amahanga. Tumva rero twarasomye tugeza ku rubanza rw'amahanga, nibwo tutasomye. Wenda kugira ngo dukomezanye n'uwo mujyo neza, twakongera tugasoma ibyahishuwe ibice 19, duhere ku murongo wa 11 tugeze ku murongo wa 21. So nagira inama ko mwafata Bibiliya rwose aho bishoboka, buri muntu wese afata Bibiliya ye hafi, nidusoma nawe ajya asoma, kugira ngo tubone uko dusubiza ibibazo biri kuri iyi mfashanyigisho. Hanyuma nugira ikibazo uze gushyiraho microphone, cyangwa se uzamura akaganza niba uzi aho bakazamurira, ariko niba utanahazi nta kibazo, shyireho microphone ndahita mbibona ko ushaka kuvuga, noneho uvuge. Ushaka kuba ari igitekerezo, ushaka kuba ari ikibazo, ushaka kuba ari inyunganizi ushaka gutanga, byose, ariko buri wese yumve ko ashobora guparticipa. Sinzi nimo kudusomera uwo ari we, niba ari ufite Bibiliya hafi ngo dusomere. Byahishuwe 19. Yes, Adeline 11. Muribuka ko ikibazo nuko abenshi bahari mu 19 umurongo wa mbere. Okay, uwo ari we wese wahageze nta kibazo. 19 hera ku murongo wa 11. By'umurongo wa mbere twarabisomye kera, ngira ngo dukomereze aha ngaha. Okay, umurongo wa 11 aravuga ngo mbona ijuru rikinguye, kandi ngiye kubona mbona ifarashi y'umweru, uhetswe nayo yitwa uwo kwizerwa, ugeze kuri 21. Yes, kandi ukuri niwe uca imanza zitabera, akarwana intambara zikwiriye. Amaso ye ni ibirimi by'umuriro, no ku mutwe we afite ibisigo byinshi, kandi afite izina ryanditswe ritazwi n'umuntu wese keretse we wenyine. Yambaye umwenda winitswe mu maraso, kandi yitwa Jambo ry'Imana. Ingabo zo mu ijuru ziramukurikira, zihetswe n'amafarashi y'imyeru, zambaye imyenda y'ibitare myiza yera kandi itanduye. Mu kanwa ke havamo inkota ityaye, kugira ngo ayikubite amahanga. Azayaragize inkoni y'icyuma. Yengesha ibirenge bye mu muvure w'inkazi y'umujinya w'Imana ishobora byose. Kandi ku mwenda we no ku kibero cye afite izina ryanditseho ngo umwami w'abami n'umutware utwara abatware. Mbona marayika ahagaze mu zuba, arangurura ijwi, abwira ibisiga byose bigurukira mu kirere ati: muze muteranire kurya ibyo kurya byinshi Imana ibagaburira. Murye intumbi z'abami n'iz'abatware b'ingabo n'iz'ab'ubushobozi n'iz'amafarashi n'iz'abahekwa, nayo n'iz'abantu bose, ab'umudendezo n'ab'imbata, aboroheje n'abakomeye. Nuko mbona ya nyamaswa n'abami bo mu isi n'ingabo zabo bakoraniye kurwanya uhetswe na ya farashi n'ingabo ze. Iyo nyamaswa ifatwa mpiri na wa muhanuzi w'ibinyoma wakoreraga ibimenyetso imbere yayo, akabiyobesha abashyizweho ikimenyetso cya ya nyamaswa n'abaramya igishushanyo cyayo, nawe afatanwa nayo. Bombi bajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuku ari bazima. Abasigaye bicishwa inkota ivuye mu kanwa k'uhetswe na ya farashi. Ibisiga byose bihabwa intumbi zabo. Amen. Amen. Ngira ngo rero ahangaha ni hejo twize hose. Iyi mfashanyigisho yacu yarimo iratubaza ibibazo bivuga ngo mbere na mbere twavuga ngo bizabanziza kuza k'umwami Yesu. Matayo 27:31 twarabibonye, ni nk'ibyo ngibyo bavuze ko umwami Yesu atazaza gutyo gusa. Wenda twakongera tukahasoma gatoya. Matayo 24:27 na 31.
Matayo 24 umurongo wa kangahe? 24, 27, 31. Okay. 27 aravuga ngo kuko nk'uko umurabyo urabiriza iburasirazuba ukabonekera aho rirengera, niko no kuza k'umwana w'umuntu kuzaba. Aho intumbi iri hose niho inkongoro ziteranira. Ariko hanyuma y'umubabaro wo muri iyo minsi, uwo mwanya izuba rizijima n'ukwezi ntikuzava umwezi wako, n'inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Ubwo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje mu bicu byo mu ijuru afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Azatumisha abamarayika be ijwi rirenga ry'impanda, bateranye intore ze mu birere bine, uhereye imbere y'ijuru ukageza iyindi mpera yayo. Akoze cyane. So duhereye hano, Matayo arabivuga kuri perspective cyangwa se ku muntu uri ku isi uko azabibona, hanyuma Yohana akabyerekwa noneho yerekwa mu ijuru ho uko azaba bigaragara. Ku isi Yesu abivuga, ntabwo Yesu aje bwa kabiri aje kwima ingoma ye nk'uko twabibonye. Ntabwo ari kimwe no gutwara itorero, kuko gutwara itorero nta bimenyetso bizabanza. Abantu bazaba bari aho gusa muri iki gihe, ni time bibe nk'umurabyo nk'uko amaso ahumbya, itorero ribe rirazamutse. Ariko kuza noneho aje kwima ingoma bizabanzirizwa n'ibimenyetso bikomeye bizaba ku isi, bizanatuma n'abantu bo ku isi, kubera ko antikristo icyo gihe azaba hari, n'abami b'amahanga, ndetse n'igishushanyo yashyizeho akagiha n'ububasha bwo kuvuga, murabizi twarabisomye, bazitegura bavuge bati we don't want him, ntabwo dushaka ko umwami koko uriya aza. So that is n'ubugoryi bwa muntu, ni foolishness, ariko niko bizagenda. Hano ku isi rero tuhagarutse, avuga ngo icya mbere, nyuma y'uwo mubabaro twabonye icyo gihe izuba rizijima, icyo ni icya mbere. Izuba n'ubwa mbere rizaba rizimye kuva ryaremwa, kuko ubundi mu busanzwe rihora ryaka amanywa na nijoro, ntirijya rizima. N'ukwezi ntikuzava, nabyo twarabibonye ko iyo izuba rizimye nyine byanze bikunze ukwezi nako ntikwakwaka, kuko ukwezi ni reflexion y'ibyo izuba rimurika. Cya gatatu, inyenyeri zizagwa ziva mu ijuru, nabyo ntibirabaho, n'imbaraga zo mu ijuru zizanyeganyega. Kandi ibyo byose murabona ko bizaba Yesu atari yaza. Ibyo byose nibirangira kubaho, 30 ngo nibwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijuru, n'amoko yose nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi. Nuko bimeze. Abera bazaba bariho muri icyo gihe, bamwe batotezwa, banze gushyirwaho ikimenyetso cy'inyamaswa, ndetse banze no kuramya cya gishushanyo, n'Abisiraheli bakijijwe turababona, ndetse hari n'imibare bavuga 12,000 muri buri bwoko, 144 twarabibonye byakozwe no mu 14. N'abandi bo mu mahanga bazaba barakijijwe icyo gihe, bazateranira nyine gusanga umwami Yesu. Kuri bazaba ari ibyishimo, kuko uwabatwazaga igitugu akabatoteza ari antikristo, ubwami bwe buzaba bushyizweho iherezo. Ibice mu birere bine muze kubicaho umurongo, turaza kubibona. So iyo ni perspective yo ku isi. Umuntu birebera, Yesu ababwira ati se umuntu ari ku isi, bari bamubajije ngo azabibwirwa n'iki? Yesu arabarondorera arababwira ati hazabibi, ariko ubwo arabivuga nk'umuntu uri ku isi. Yohana we rero yeretswe mu ijuru uko bizagenda mu bice 19. Aravuga ati ngo yagiye kubona mu ijuru rikinguye, abona mu ijuru, abona ifarashi y'umweru, abona uhetswe nayo. Bavuga amazina menshi: uwo kwizerwa, uw'ukuri, uca imanza zitabera kandi zikwiriye. Avuga ko n'amaso yameze uko yamubonye, tubona ngo afite izina ritazwi, tubona ko afite ngo inkota ityaye iva mu kanwa ke. Murabizi ko mu Batesalonike ba kabiri ibice 2:8 Pawulo yandikiye Abatesalonike akababwira ngo dutegereje ukuza k'umwami wacu. Ushaka kuhisomera Abatesalonike ibice 2:8, ngo uzadukiza umujinya w'Imana, kandi ngo uzicisha wa munyabugome inkota yo mu kanwa ke. Pawulo rero abivuze imbere yuko Yohana abyerekwa akabyandika. Pawulo rero abivuze. Ubwo aravuga ngo rero ngo afite izina ryanditsweho ngo umwami w'abami n'umutware utwara abatware. Kandi mbona marayika ahagaze mu zuba arangurura ijwi, sinzi niba iryo kurirangurura ari byo bizatuma izuba ryijima, I don't know.
ariko ngo yabwiye ibisiga byose bigurukira mu kirere ati nimuze muteranire ibyo kurya byinshi Imana ibagaburira, ngo murye intumbi z'abami n'iz'abatware n'ibindi. Kandi tubona yuko ikindi cya kabiri tubona ni uko umwami Yesu aza bwa kabiri kwima ingoma ye, aza nyine kwima ingoma ye, atazaza wenyine, ahubwo tubona avuga yuko ngo azanye n'ingabo ze, sinibuka aho twabisomye, murongo wa 14, ingabo zo mu ijuru ziramukurikira, murabibona, ingabo zo mu ijuru ziramukurikira zihetswe n'amafarasi y'imyeru, zambaye imyenda y'ibitare myiza yera kandi itanduye. Hano bavuze ingabo zo mu ijuru muri rusange, ariko ntituza kubona mu bindi byanditswe byo mu isezerano rya kera aho yavugaga ko hazaza araje azanye n'abera be. Murabizi ko hazaba hashize imyaka 7 itorero rizamuwe riri kumwe nawe mu ijuru, murabizi baraciriwe imanza, bahawe amakamba, ndetse bazaba bafite amakamba yabo, ndetse n'ubukwe bw'umwana w'intama twarabubonye ibice 19 aho butangirira ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 10. Hano none ubwo turaje tugeze kuri ya ntambara ejo twabonye bise ngo intambara ya Armageddon. Iyo twabonyeho hari ikibazo kibaza ngo abami bo mu isi, ni ikibazo cya G, ni ihe myitwarire ya antikristo, abatware b'isi n'ingabo, ni ihe myitwarire antikristo, abatware b'isi n'ingabo bazagira nibabona ukuza kwa kabiri kwa Kristo. Ibi bikwereka ubugome n'ubujiji n'ubunyamaswa bw'ikiremwa muntu. Of course icyo gihe Satani azaba n'ubundi akora byisanzuye na antikristo. Tekereze gutinyuka ko ingabo zo mu isi n'abami n'abatware, kitwara gisubije, niyo mpamvu nyivuze muri Samari, yuko bazatinyuka bagashaka kurwanya umwami Yesu. Baramubona, ijuru rirafungutse, ibimenyetso byabaye, ariko mwibuka ko umuhanuzi w'ibinyoma guhera mu bice 13 by'ibyahishuwe akora ibimenyetso n'ibitangaza ku isi, akamanura n'umuriro uvuye mu ijuru ukaza ukagwa mu isi, akemeza abantu byo gusenga antikristo n'igishushanyo cyiwe. Kuba bisomye ibyo bice murabyibuka. So urumva rero ntabwo gukora ibitangaza, kubona ibitangaza bivuye mu ijuru ntabwo kizaba ari ikintu gishyashya. Kandi Yesu yavuze ko hazaba haradutse n'abandi bakora n'ibitangaza by'ibinyoma bya Satani byinshi n'imyuka iyo byisubye ko wenda iyo myuka n'ubu yatangiye gukora, kuko no mu gihe cya Yohana yaravuze ngo iyo myuka ya antikristo yatangiye gukora n'ubwo we mu by'ukuri atari yazi. So ubwo rero iki kibazo twagisubije dushingiye cya G ku murongo wa 20 havuga ngo umurongo wa 19, nuko mbona ya nyamaswa n'abami bo mu isi n'ingabo zabo bakoraniye kurwanya uhetswe na ya farashi n'ingabo ze. Niba bazategura gutera y'ibibombe bakabitera mu kirere, niba bazagira gute, isi zaba ifite uburyo bwayo ishaka kwidefanda no kurwanya umwami Yesu. Rero hari abantu ejo babigizeho ikibazo, ariko rwose dukwiriye kubifata gutyo, kuko sinzi impamvu Imana ari uko yabyemeye, ariko ubwo yarabiteguye ko nyine intambara izabaho ya Armageddon, ko abantu bo mu isi ari nabyo bijustify ubugome bwabo, ndetse n'iteka bacirirwaho ubwo umwami Yesu azaba amaze kujya hano ku isi, bijustify uburyo imitima yabo rwose igaragaza ko yari imitima iri wicked, sinzi uko nabivuga mu Kinyarwanda, y'ubugome ihenebereye cyane. So bazahuriza hamwe ingabo zo mu isi zose kurwanya umwana w'umuntu bwazabagarutse, niko akunda kwiyita. Kizabaho n'iki rero? Imbere na mbere antikristo, iyo nyamaswa ifatwa mpiri, twabibonye. Wa muhanuzi wakoraga ibimenyetso imbere yayo akabiyobesha bashyizweho ikimenyetso cya nyamaswa, afatwanwa nayo, bombi bazahita bajugunywa mu nyanja yaka umuriro n'amazuku ari bazima. Kandi ibyo twabonye ko ari uwo muhanuzi w'ibinyoma ndetse n'iyi nyamaswa byose ari abantu. Iyi nyamaswa tubona ko nyine ari antikristo mu bice 13, tubona ko n'iyi nyamaswa ari umuhanuzi uzaba ahawe ubutware na Satani bwo gukorera ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye imbere yayo, kugira ngo abantu baramye antikristo, hanyuma n'igishushanyo cyiwe. Kandi n'igishushanyo cye kizahabwa ubutware bwo kuvuga. Byose twarabibonyeje. So twari tugeze rero noneho ikibazo cyabazaga ngo ingabo zisigaye, kuko tubonye antikristo n'umuhanuzi w'ibinyoma ari ufatwa, nyamara mu ntambara mwabonye ko ingabo zose zo mu isi zabaye mobilize kugira ngo zirwanye, zifatanyiriza hamwe kurwanya umwana w'intama, na tekinoloji n'ibifaru n'indege, sinzi uko bizaba bimeze, ibyo nimagina. So ingabo zisigaye rero ku murongo wa 21 haravuga ngo abasigaye bicishwa inkota ivuye mu kanwa k'uhetswe na ya farashi.
muri bo ingabo za antikristo n'abami bo mu isi bazaba bafatanyije muri urwo rugamba rwo kurwanya umwana w'intama, ngo bose bazicishwe iyo nkota ivuye mu kanwa k'umwana kuhetswe na ya farasi. Hanyuma ibisiga byose bihaga intumbi zabo. Muribuka ko marayika yari yararetse ibisiga byose byo mu isi, ahandi bavuga inkongoro. Actually ntabwo bavuga ibisiga gutyo gusa, sinzi niba mufite Bibiliya y'Icyongereza, ariko bavugamo amazina y'ibyo bisiga mu by'ukuri ko ari inkongoro, kuko nizo sinzi niba ari Imana yaziremeye, ariko zifite ubwo bubi bwo kurya imirambo. So rero nuko ejo twasoje tubona ko Zakariya yavuze iby'iyi ntambara, ntabwo turi hasome, ahubwo twarangije twibaza ngo niki kizakurikira intambara ya Armageddon. Thank you. Kereka niba umuntu ufite ikibazo sofa aho tugeze cyangwa igitekerezo. Niba nawe turahita dukomeza noneho dusome turangize aka chapitre. Right, bisa naho ari ntawe, kadusome noneho Ibyahishuwe ibice 20 umurongo wa mbere kugeze ku murongo wa 3. Ni iki kizakurikira intambara ya Armageddon? Agira dusomera 20 Ibyahishuwe ibice 19 turabirangije byose, tugeze ku bice 20, hasigaye ibice 2 urebye gusa tukaba turangije Ibyahishuwe byose. Dusome kuri kangahe? Umurongo wa mbere kugeza ku wa 3. Titiri iravuga ngo Satani abohwa, abakiranutsi b'Imana na Yesu imyaka 1000. Mbona marayika amanuka ava mu ijuru afite urufunguzo rufungura ikuzimu, afite n'umunyururu munini mu ntoki ze. Afata cya kiyoka aricyo ya nzoka ya kera, ariyo mwanzi na Satani, akibohera kugira ngo kimare imyaka 1000. Akijugunya ikuzimu arahakinga, ashyiriraho ikimenyetso gifatanya kugira ngo kitongera kuyobya amahanga kugeza aho imyaka 1000 izashira. Icyakora nishira gikwiriye kubohorerwa kugira ngo kimare igihe gito. Urakoze. Hano ikibazo kirabaza ngo niki kizakurikira iyo ntambara? Umwami Yesu amaze kuza ageze ku isi, niki kizakurikira iyi ntambara? Marayika azamanukana urufunguzo. Afite n'umunyururu munini. Afata ikiyoka akizirike akita ikuzimu. So icyo Satani azafatwa, abohwe, ajugunywe ikuzimu, ariko for a period, akumara imyaka 1000, ntabwo azabaciriwe iteka ryose. Turabona ngo kugeza aho iyo myaka 1000 izashirira. So ubwo rero nuko nguko birangiye, umwami Yesu amaze kuza, events zose zagenda zikurikiraho ukuza kwiwe niko tuzibonye. Hanyuma twasoma urubanza noneho bijyanye n'imanza, kuko twabonye yuko cyangwa twabonye ejo yuko nyine naza azaba aje kwima ubwami, azaba aje kurwana intambara, kandi azaba aje no guca imanza abazaba bari mu isi muri icyo gihe. So twasoma Danieli ibice 7, yagiye kudusubiza muri Danieli 21 kugeza kuri 26, batubaza ngo bizagenda bite mu gihe cyo gukuraho ubutegetsi bwa Antikristo. Sinzi niba translation imeze neza. Danieli ibice 7 twahasoma 21. Haranditse ngo maze mbona iryo hembe rirwanya abera ryenda kubanesha, kugeza aho umukuru nyiri ibihe byose yaziye agatsindishiriza abera bisumba byose, igihe kirasohora abera bahabwa ubwami. Maze wa wundi arambwira ati, iyo nyamaswa ya kane izaba ubwami bwa kane ku isi, kandi buzaba budasa n'ubundi bwami bwose. Buzaconshomera isi yose, wisiribange wimenagure. Kandi ayo mahembe 10, muri ubwo bwami hazakomokamo abami 10. Hanyuma yabo hazaza undi mwami, ariko we
hanyuma yabo hazaza undi mwami, ariko we ntazaba asa n'abo ba mbere, kandi azanesha abami batatu. Niwe uzavuga ibyo kugomera isumba byose, kandi azarenganya abera b'isumba byose. Azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko, kandi bizarekerwa mu maboko ye, kugeza aho igihe n'ibihe n'igice cy'igihe bizashira. Hanyuma urubanza ruzashingwa, bazamunyaga ubutware ngo bamumareho, burimburwe kugeza ku mperuka. Maze ubwami n'ubutware n'icyubahiro cy'umwami bwose buri munsi y'ijuru buzahabwe ubwoko bw'abera bw'isumba byose. Ubwami bwayo ni ubwami buzahoraho iteka, kandi ubutware bwose buzajya buyikorera buyumvire. Amen. So hari ibintu byinshi dusomyemo. Wibuka ko ushize twese navuze ko twese tugerageza gusoma Daniel byibuze chapitre 2 kugeza kuri chapitre 12. Mu bice 7 rero hari ibyo yeretswe, tuzi yuko byasohoye bimwe, kuko ibijyanye n'ubwami bw'Abagiriki bwaraje, turabizi amateka arabitubwira. Ubwami bw'Abaroma turabizi ko Yesu ariho yavukiye, turabizi ko Pawulo yajuririye Kayizari, turabizi ko hari ku ngoma y'ubwami bw'Abaroma, turabizi ko bwaje nyine bugahigika ubwami butatu bwaherukaga, ni ukuvuga Babiloni yavanyweho n'ubwami bw'Abaperesi n'Abamedi, ubwami bw'Abaperesi n'Abamedi buvanaho n'Ubugiriki, hanyuma nyuma y'Ubugiriki haza ubwami bwa kane ariko ubwami bw'Abaroma. Hanyuma nyuma yaho turabona noneho haziyemo nyuma yaho, nubwo tuzi ko ubwami bw'Abaroma bumaze igihe kinini, haje noneho uyu mugome bavuga ngo ni iryo hembe ngo rirwanya abera ryenda kubanesha. Ni uko azavuga kugomera kw'isumba byose, ni uko azarenganya abera b'isumba byose, n'ibindi. 26 rero batubwira finali noneho yacyagiye twabonye cy'umubabaro ukomeye, bakavuga ko hazashingwa urubanza. Iyo mubona hano titre bise ngo n'urubanza rw'amahanga, icyo gihe umwami Yesu nyine aje kuvanaho ubwo bwami bwa Antikristo, azashinga urubanza, bazamunyaga ubutware, bimwe twamaze kubibona, burimburwe kugeza ku mperuka. Hanyuma ubwami n'ubutware n'icyubahiro cy'ubwami byose biri munsi y'ijuru bizahabwa ubwoko bw'abera b'isumba byose. Ubwo ubwami bwayo nibwo buzahoraho, kandi ubutware bwayo bwose buzajya bikorera buyumvira. Hano babajije ngo bizagenda bite mu gihe cyo gukuraho ubutegetsi bwa Antikristo. Hari wenda n'ibindi tutasomyemo Daniel yagiye yerekwa, kuko byose yagiye yerekwa inzozi zisa naho ziri repetitive ariko zifite ibisobanuro bimwe. Ndumva ari ibingibi batubwiramwo ahangaha. Tubona ko hazashinga urubanza, kandi ubutegetsi bwa Antikristo bukazakurwaho. Nicyo mbibonamo hano muri Daniel ibice 7:21 kugeza kuri 26. Yes, Adeline. Bon, njye ngize ikibazo, sinzi wagira ngo hari ahantu nasimbutse. Ubwo tumaze kubona ko Satani afungiranwe. Yego. Ibyo abo bami bandi bazaza icyo gihe afungiranywe, cyangwa n'icyo gihe gito azabahawe? Ibyo byo gufungiranwa byarangiye, twarimo tureba ibijyanye n'iherezo. Hanyuma ibi bijyanye n'ubu bwami bune bwarabaye kera, bwaranarangiye. Igisigaye n'uyu Antikristo dutegereje ko azaza, ari nabwo bwami bwa nyuma buzategeka iyi si nyuma y'ubwami bw'Abaroma, kuko nibwo busobanuro marayika yahaye Daniel ko hari ubwo bwami bune. Hanyuma muri ubwo bwami bwa kane hazatungukamo irindi hembe, ari naryo rizarenganya abera, ari nabwo buzaba ubwami bwa nyuma, bukazasozwa n'ubwami bw'abera. Uwo Antikristo rero niwe muri iki gihe turimo ntaraza, ariko noneho tugeze mu byahishuwe. Hano muri umurongo wa 26 ku bice 7 urahura n'ibyahishuwe ngo hanyuma urubanza ruzashingwa, bazamunyaga ubutware ngo babumareho burimburwe kugeza ku mperuka. Igihe Antikristo azakurirwaho twakibonye ko yajugunywe mu nyanja yaka umuriro n'umuhanuzi w'ibinyoma na Satani wabahaga imbaraga ze, akafata akajugunywa mu cyobo, akaba akingiranywe mu gihe cy'imyaka 1000, ariko bakavuga ko azongera gukurwamo after some time. Sinzi niba byumvikanye. Noneho twasoma ninde Kristo azacira urubanza mu kuza kwe kwa kabiri, kandi mu cyongereza uko babisoma wenda hari igihe translation bitagenze neza.
who will Christ judge at the second coming? Matthew 25. Kristo ninde azacira urubanza igihe azabaje bwa kabiri? Wadusomera Matayo? Matayo 25, mirongo 31 kugeza ku mirongo 34. Haranditse ngo gucirwaho iteka. Umwana w'umuntu ubwo azazana n'abamarayika bose afite ubwiza bwe, nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe. Amahanga yose azateranirizwa imbere ye, abarobanure nk'uko umwungeri arobanura intama mu ihene. Intama azazishyira iburyo bwe, naho ihene azishyira ibumoso. Kugeza kuri ndebera kugeza kuri 34. Umwami azabwira abari iburyo bwe ati, nimuze mwebwe abo data yahaye umugisha, muragwa ubwami bw'abatunganirijwe uhereye ku kuremwa bw'abatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Amen. Hano tubonyeho icyo bise ngo ni bande bazacirwaho imanza. Ni bande bazacirwa imanza umwami Yesu nagaruka, dukurikije ibyo dusomye muri Matayo 25 mirongo 31 kugeza ku 34. Niko ikibazo cyabazaga, ngo ni bande bazacirwaho imanza. Niba mwasomye nk'uko Adeline yasomaga. Amahanga yose azateranirizwa imbere ye. So niyo mpamvu babyita amahanga yose muri rusange. Nations niko bavuga mu Cyongereza. Niba hari umuntu ufite bibiri y'Icyongereza yaturebera, ariko bavuga ko amahanga yose nyine. Niyo mpamvu hano abanyateoloji babyita ngo ni judgment of the nations, ni ugucirwaho iteka kw'amahanga, nations. Hano kuri ntuze ku mfashanyigisho babyise ngo ni urubanza rw'amahanga. Cyongereza bavuze ngo judgment of the nations and the first resurrection, n'umuzuko wa mbere. So turabona ko rero umwami Yesu naza, ubwo ibyo byarangiye, Satani yafashwe, yajugunywe aho ngaho muri cya cyobo, umuhanuzi w'ibinyoma Antikristo bose bajugunywe mu nyanja yaka umuriro. Abasirikare n'ingabo zabo barwanyaga umwami Yesu bose bishwe na ya nkota yo mu kanwa kiwe. Noneho kizakurikiraho ni imanza, guca imanza. Noneho urwo rubanza tubona yuko azacira imanza abantu azagaruka azasanga ku isi, ubwo azaba agarutse bazacirwa imanza icyo gihe. So rero hano hariho abavuga yuko narimo ngerageza gusoma kare, bavuga yuko izi manza ngo zizashingira kuri abo bantu bavuze ku murongo wa 40. Mirongo 40 sinzi twawusomye, ngo umwami azababaza ati ndababwira ukuri yuko ubwo mwabikoreye umwe muri bene data aba boroheje bari hanyuma y'abandi, ari njye mwabikoreye. So hari bene data azashingiraho umwami Yesu acira imanza ayo mahanga azabasanze ku isi. So abenshi bavuga yuko aba bene data ari Abisiraheli, uko amahanga yabanye n'Abisiraheli muri cya gihe cy'imibabaro ikomeye, ubwo Antikristo azatoteza Abisiraheli cyane, ndetse abenshi akabica, ariko abenshi bakizera, abandi bagacibwa ibihanga. So how nations reacted, uko babanye n'aba batotezwa muri cya gihe cy'amahanga, nicyo kizabishingiro cyo guca imanza muri iki gihe cy'imyaka 1000. Sinzi niba wenda turaza dusoma ibindi byanditswe. That is one of the interpretations. Ari nayo mpamvu babyita ngo ni imanza z'amahanga, gucirwaho imanza kw'amahanga. Wenda twasoma ibyahishuwe 20 ku murongo wa 4, naho bavugamo nyine tunakomerezaho kurusha uko twajya dukomereza ku bindi byanditswe bitwibagiza ibyo twari twasomye muri byahishuwe 20. Nitumara gusoma ibyahishuwe 20 turagaruka gusoma ibindi byanditswe batwereka aha ngaha 20 umurongo wa 4.
haravuga ngo mbona intebe z'ubwami, mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana, ari bo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo, kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo. Barazuka bimana na Kristo imyaka 1000. So murabona yuko hari abantu ngo yabonye intebe z'ubwami, ntabwo ari intebe imwe, ni intebe z'ubwami, ngo abona bazicaraho, kandi mu bice 19 batubwiye ko umwami Yesu aje, kandi ataje wenyine, ngo azanye n'igicu, azanye n'ingabo ze. So hano mu bice 20 umurongo wa 4 tubona yuko abera bazaba barazamukanye na Kristo ku gihe cyo gutwarwa itorero, bazanagarukana nabo bazaba abacamanza. Sinzi na nabyita ngo bazaba abacamanza, ariko bazaba bicaye ku ntebe nabo z'abacamanza, bazaba bicaye kuri izi ntebe z'abacamanza. Ntabwo azaba ari Kristo wenyine, ahubwo nabo bazacira imanza aya mahanga. Aya mahanga azabaciriwe imanza kugira ngo hagire abaturage basigara bakomezanya na Kristo muri cya gihe cy'imyaka 1000, kuko azaba aje kuba umwami, kandi azaba aje kuba umwami w'amahanga. Ntabwo azaba aje kwitegeka, nta nubwo azaba aje gutegeka abizera bazamukanye n'itorero, ahubwo azaba aje gutegeka amahanga, kandi batubwira ko azayaragiza inkoni y'icyuma muri icyo gihe cy'imyaka 1000. Sinzi niba byumvikana. Nenda Adeline akomeza dusomere izi verse zose badushyiriyeho tuzirangize. Yesaya 11 umurongo wa 11. Yesaya ibice 11 umurongo wa 11. Nanone Yesaya hari ibyo yavuze ku bijyanye n'izi manza. Yesaya 11 umurongo wa 11 kugeza ku wa 13. handitse ngo uwo munsi umwami Imana izarambura ukuboko bwa kabiri, igarura abantu bayo basigaye bacitse ku icumu, ibakure Ashuri na Egiputa ni Patirosi ni Kushi na Elamu ni Shinari ni Hamati no ku birwa byo mu nyanja. Kandi azashingira amahanga ibendera, ateranya Abisirayeli baciwe, azateraniriza hamwe Abayuda batatanye, abakuye ku mpera enye z'isi. Muribuka cya gihe avuga ngo ateranye intore ze mu birere 4 by'isi? Sinzi niba mubyibuka, aho twabisomye muri Matayo navuze ngo muzi ko wacu umurongo ko Yesaya noneho yabyaplayinze particularly ku Bayuda, ko abavanye abateranyirije hamwe, abakuye ku mpera enye z'isi. Komeza urangize 13. Ishyari y'Abefurayimu naryo rizashira, abagirira Abayuda nabi bazatsembwa, Abafurayimu ntibazagirira Abayuda ishyari, kandi Abayuda ntibazagirira Abefurayimu nabi. So bavuga ko mu gihe cyo gutoteza Antikristo, icyo gihe azaba amaze kugera ku isi, abafite ubutegetsi, kandi Abisirayeli of course bazanga kumuyoboka no kuramya igishushanyo cyiwe, kubera ko ntibazemera kuramya igishushanyo cya Antikristo. Muri cya gihe cy'imyaka 3 n'igice cy'ubutegetsi no gutotezwa, bazatotezwa cyane banicwe, hanyuma rero bazahunga, bazatatana, kandi ngo amahanga uko azabagirira ni mu buryo butandukanye. So abavuga rero yuko abazacirwa imanza mu by'ukuri ari amahanga n'uburyo yabanye n'Abisirayeli, hamwe mu ho babishingira n'ahangaha ko bafite isezerano ko icyo gihe umwami Yesu azaba agarutse, azongera kubaterateranyiriza hamwe i Yerusalemu, kandi ko murongo wa 14 cyangwa n'uwa 13, abagirira Abayuda nabi bazatsembwa. Icyo gihe bazatsembwa. So nshobora kubisomamo, sinzi ko namwe mubisoma mwabyumvishije muri iyi study. So najye ushaka kugira igitekerezo cyangwa ikibazo atanga aze gushyiraho mikoro atubwire. Turasoreje kuri Timoteyo wa 2 ibice 4 n'umurongo wa 1. Timoteyo wa 2 ibice 4 n'umurongo wa 1. Naho hanyuma atubwire ibijyanye n'izi manza zizacibwa ubwo Kristo azaba aje mbere yuko yima ingoma yiwe, zitandukanye n'urubanza rwo kumperuka narwo tuzarubona. Timoteyo wa 2 ibice 4 n'umurongo wa 1. Handitse ngo ndagutongerera mu maso y'Imana no mu maso ya Kristo Yesu, uzaciraho iteka abazima n'abapfuye.
ubwo azaboneka aje kwima ingoma ye. Ameze baherekera aho ngaho narimo mvuga ko uru rubanza ko Kristo ubwo azaba aje kwima ingoma ye azabanza guca imanza. So iki kintu cya judgment murabona ko kuva mu isezerano rya kera muri Matayo 25, muri Yesaya no muri Timoteyo 2, ndetse bikaza kubona no mu byahishuwe hose hagaragaza ko Kristo mbere yo kwima ingoma ye azabanza guca imanza z'amahanga azaba asanze kuri iyo si. Ku isi nyine bazaba bakiriho icyo gihe, abatararamije ya nyamaswa nabanze gushyirwaho cya kimenyetso n'abandi bose bakazakira nk'uko tubibona mu byahishuwe 20:4, kandi bakazemererwa kwinjira muri ubwo bwami bw'umwami Yesu Kristo bw'imyaka 1000. Ikibazo cya nyuma cyabazaga ngo niki kindi kizaba. Yes, ubwo tugiye ku muzuko wa mbere, wakongera ukadusomera umurongo wa 4 mu byahishuwe ibice 20. Ko nabyo sinzi niba Ernest, sinzi undi muntu ugeze kubaza ibijyanye n'umuzuko wa mbere. Byahishuwe ibice 20:4. Mbona intebe z'ubwami, mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka y'abaciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu. Kwa Yesu ni ijambo ry'Imana, aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo, kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo, barazuka bimana na Kristo imyaka 1000. Komeza 5. Uwo ni wo muzuko wa mbere. Abapfuye basigaye ntibazazuka iyo myaka 1000. Bazuka iyo myaka 1000 itarashira. 6. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo, kandi bazimana nayo iyo myaka 1000. So muri muramumva ko ibice 20 batubwira ko hazabaho nanone n'umuzuko wa mbere. Niba mubona muri iyi nyigisho yacu, muri iyi mfashanyigisho bavuze ngo judgment of the nations and first resurrection. So kuva kuri 4 kugeza kuri 6 izo events zose zimaze kuba, imanza zaciye, Yesu yaje guca imanza, then hari abantu bazaba barapfuye muri ya myaka 7 y'imibabaro ikomeye, barishwe na Antikristo, bahorwa yuko banze gufata ikimenyetso cyiwe, bakaba banze no kuramya cya gishushanyo. Aba nibo ni matayazi, nibo bazazuka bonyine Yesu naza kwima ingoma. So hari abera bazizera Yesu Kristo nyuma y'uko itorero rigiye, hari abazatotezwa bakicwa bagacibwa ibihanga, icyo gihe abo bagapfa, so bazazuka ari bo bonyine bazutse bimane na Kristo icyo gihe cy'imyaka 1000 hamwe n'itorero ryazanye nawe ubwo yaraje kwima ingoma. Ngo abasigaye bose ntibazuka kugeza aho iyo myaka 1000 izabera. Ibyo rero nibyo bita umuzuko wa mbere, bizabaho Kristo naza aje kwima ingoma ye, cyangwa se second coming aje kwima ingoma ye. Yes, Adeline. Murambabarira ngengeze ikibazo. Hari bamwe ba mbere tuzi mu gihe cyo kuzamuka kw'itorero, hari abazazuka, abera bazazuka icyo gihe bazumva Kristo nabo. Hakaba n'aba bazutse kuza kwa kabiri kwa Kristo ubwo abantu bose bazamubona. Use kuki byiswe umuzuko wa kabiri kandi hari n'abazutse mbere? Umuzuko wa mbere. Umuzuko wa mbere kandi hari n'abazutse mbere, wakaba yitwa umuzuko wa kabiri. Ngira ngo dusubiye muri Timote, mu Batesaloniki, ibice 4, Abatesalonike ba mbere ibice 4, umurongo wa 15 n'uwa 16 ugeze kuri 17, 15 kugeza kuri 17. Abatesalonike ba mbere ibice 4 umurongo wa 15 kugeza kuri 17. Haranditse ngo iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye.
kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguriye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye n'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo nibo bazabanza kuzuka, maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyanwe nabo tuzamuwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere, nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. So wakongera ugasoma nanone Abakorinto ba mbere ibice 15 kugira ngo tubihuze n'icyo kibazo cyawe warubajije. Abakorinto ba mbere ibice 15 umurongo ere ku murongo wa wa 51 actually niho twasomye ibijyanye no kuzamurwa kw'itorero. Yego. Haravuga ngo dore mbamenera ibanga, tuzasinzira twese ahubwo twese tuzahindurwa. Komeza. Mu kanya gato ndetse mu kanya nk'ako guhumbya ubwo impanda y'imperuka izavuga, impanda izavuga koko abapfuye bazurwe, utazongera kubora natwe duhindurwe. Kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora, kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa. Ariko uyu ubora aho ngaho. So hano rero turatandukanya, hari imizuko myinshi actually, nta nubwo ari n'ibiri gusa cyangwa 3, kuko none ntitubisomye, ariko tugiye muri Matayo tuza kubona yuko Yesu Kristo amaze gupfa habayeho umwijima, habaho umutingito ukomeye cyane, hanyuma ibituro birasaduka, abapfuye ba kera bo mu isezerano rya kera bizeye Yesu Kristo ku munsi wo kuzuka kwe barazutse, babonekera muri Yerusalemu, barazutse. Nicyo tubona cy'ikuzimu bita Hades, hamwe bitaga mu gituza cya Abraham, abapfaga bamanukaga bakajya ikuzimu, bari barimo ubwo bazurwaga igitorero, bazurwaga igihe Yesu yapfaga. So ibyo Bibiliya ntabwo byita umuzuko wa mbere nabyo. Noneho aje gutwara itorero, ntabwo ari umuzuko nawo w'imperuka. Aje gutwara itorero nabwo tubona yuko abera bose, abapfuye bose nk'uko twabibonye mu Batesaloniki ibice 4, abera bose abizeye Yesu Kristo bose bazazuka. Ntabwo bavuze ko ari abahowe Imana, ko ari abanze gufata ikimenyetso cya ya nyamaswa, oya, bose bazazuka, ariko ntibazazuka ngo baze kuba hano ku isi. Bazazuka bajyane n'umwami Yesu uzabategerereza ku bicu, bagasubirana mu ijuru kimwe natwe tuzaba turiho. Noneho rero hari ukuzuka noneho ku munsi w'imanza uje kuba hano ku isi. Uko kuzuka kuzabaho ibice 2. Yesu akigaruka hari abantu bazaba barabayeho kuva itorero rigiye kugeza Yesu Kristo aje noneho kuvanaho ubwami bwa Antikristo no kwima ingoma ye. Abo bantu bazazuka baje kubana n'umwami Yesu mu bwami bwe bwa hano ku isi bw'imyaka 1000. Ibyo nibyo yise umuzuko wa mbere, kandi hazaba hari urubanza n'ubundi rw'abanyamahanga bazaba bariho Yesu azabasanze. Twibuke yuko mu kuzamurwa kw'itorero nta rubanza ruzabaho kugira ngo bamenye uzamurwa n'utazamurwa, oya. Nabibuke ko nta bimenyetso bizagaragarira mu ijuru, ko ahubwo impande zumvwa, kandi bizaba bimeze nk'uko umujura nyine aza yibye, ari nko kwiba, ndetse nyine abatejejwe batazumva iyo mpanda, n'amaso yabo atazigera abona umwami Yesu. Hanyuma rero umuzuko wa mbere, Bibiliya yise umuzuko wa mbere, ni wa wundi noneho umwami Yesu araje hano ku isi kwima ingoma ye, mbere na mbere, mbere y'ubwami bwe, mbere y'uko ubwo bwami butangira bw'imyaka 1000, bazazuka, abeho umuzuko wa mbere. Noneho n'ubwo bwami nibusoza, ubwo turaza kubibona kuri ubwo bwami busoje, nyuma y'indi ntambara izongera kuba, hazongera noneho wundi muzuko, ari nabyo noneho twita yuko ari umuzuko. Bibiliya yise ko ari umuzuko wa kabiri. So sinzi rero impamvu abo bandi bagiye bapfa kera, bagiye bazuka kuva kera, ko hagiye hazuka ibihe byo kuzuka nyine bitandukanye, birenze kimwe, birenze 2, birenze wenda na 3 abantu bagiye bazukamo. Nekereza yuko Bibiliya itabyise umuzuko wa mbere. So nicyo gisubizo mfite nshingiye kuri ibi ngibi twasomye aha ngaha, hadutandukanyiriza umuzuko uzaba Yesu aje gutwara itorero, noneho n'umuzuko uzaba Yesu aje kugira ngo azure abahowe Imana, the martyrs, les martyrs bazaba barapfuye mu gihe cy'ubwami bwa Antikristo,
batafashe ikimenyetso, batanaramije cya gishushanyo. Adeline sinzi, okay, nabo yanditse ngo ndabimenye. Yes, Adeline, ubwo niba dusubije ikibazo cye, twajya noneho ku bijyanye n'ubwami bw'imyaka igihumbi. Munyemerere rwose tubirangize, noneho ejo tuzaze tujya kuri ntuzi, turangizanye n'ubwami bw'imyaka igihumbi, turebe uko ubwo bwami buzamera, kuko reka tubisome tureke kubiparaphrasing. Babajije ngo ni iki kizahabwa kizahabwa kadusome ibyakozwe n'intumwa igice cya 16 kugeza ku 7. What would be restored to Israel? Ni iki cyasezeranyijwe gusubizwa muri Israel? igice cya kangahe? Igice cya 16 kugeza ku 7. Uze no kudusomera Zakariya igice cya 1, igice cya 8 kugeza ku 3. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 1 kuva ku 6 kugeza ku 7. Nuko bamaze guterana baramubaza bati, mbese umwami, iki ni cyo gihe, ese mwami, iki ni cyo gihe wenda kugaruriramo ubwami mu Bisiraheli? Arabasubiza ati, si ibyanyu kumenya iby'iminsi cyangwa ibihe data yagennye, ni ubutware bwe wenyine. Icyakora muzahabwa umwuka wera. Icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, kandi muzaba abagabo bo kuhamya Yerusalemu n'i Yudaya n'i Samariya no kugeza ku mpera y'isi. So Yesu, byanditswe byaragenda bivuga igihe ubwami buzahabwa Isiraheli, cyangwa se kingdom will come to Israel. Ari nako Abisiraheli babonye Yesu bagatekereza yuko aje as that big figure uje kubakiza ingoma y'uburetwa y'Abaroma, agashyiraho ubwami noneho bw'Abisiraheli, cyane ko byari biri no mu byo Daniel yanditse. Ariko Yesu arababwira ngo ibijyanye n'iminsi, baramaje ngo iki nicyo gihe wenda kugaruramo ubwami mu Bisiraheli, yari amaze kuzuka. Is this the right time? Bijyanye no kugarura ubwami mu Bisiraheli, arababwira ngo ibijyanye n'igihe ntabwo abibashubije icyo kibazo. Ibijyanye n'icyo gihe ntabwo yababwiye ko ubwo bwami butazagaruka mu Bisiraheli, ahubwo arababwiye ngo ibijyanye n'igihe ni data wenyine wabigennye, ni ubutware bwe, ntabwo ari ibyanyu. Niko yabwiye abo ngabo ngo ni ryari. So Zakariya 8 igice cya 1 numva twasubiza icyo kibazo gutyo, icyo cyari obvious. Ndihuta ngo turangize Zakariya igice cya 8 kugeza ku wa 3. Aranditse ngo Imana igaruka i Yerusalemu, hazubakwa habemo amahoro. Igice cya 1, nuko ijambo ry'Uwiteka Nyiringabo rinzaho rivuga riti, Uwiteka Nyiringabo aravuga ati, fuhiye Isiyoni ifuhe ryinshi, mpafuhiye mfite uburakari bwinshi. Uwiteka aravuga ati, ngarutse Isiyoni nzatura muri Yerusalemu imbere, kandi Yerusalemu hazitwa umurwa w'ukuri, umusozi w'Uwiteka Nyiringabo uzitwa umusozi wera. Okay, so hano barimo kutubwira muri Zakariya 18 ko Imana yasezeranye ko ifuhe, yavuze ngo fuhiye Isiyoni ifuhe ryinshi, ngo mafitiye uburakari bwinshi, ngo Imana izagaruka Isiyoni iture muri Yerusalemu imbere. Iri ni ryasezerano bavuga ko ubwo bwami bwa Yesu Kristo buzubahiriza cyangwa se buzafurufiringa, buzasohoza iryo sezerano. N'ibindi byanditswe byera byinshi ntiwanabirondora ngo birangize, ariko byo mu isezerano rya kera bivuga iby'iri sezerano, ari naryo abigishwa bashingiyeho babaza Yesu niba ari cyo gihe, kandi ko Yerusalemu hazitwa umurwa w'ukuri, umusozi w'Uwiteka Nyiringabo akitwa n'umusozi wera. None ikibazo kindi kirabaza ngo ni iki twiga ku bwami bwa Kristo muri Daniel ibice 2 umurongo wa 44. Dufitemo imirongo myinshi yo gusoma, wenda twahera ku bice 2 umurongo wa 44. Numva twanahasimbuka kuko twahasomye inshuro nyinshi Daniel twarahize cyane. Ibice 2 ariko reka tuhasome twihuta. Ibice 2 umurongo wa 44 birasaba kongera gusobanura bwa buhanuzi.
haravuga ngo nuko ku ngoma z'abo bami Imana yo mu ijuru izimika ubundi bwami butazarimbuka iteka ryose, kandi ubutware bwabwo ntibuzazungurwa n'irindi shyanga, ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose ukabutsembaho, kandi buzahoraho iteka ryose. Amen. So hari ubwami bw'Imana buzaza bukimura ubwo bwami bwose. Niba mwibuka neza abasomye iki gice, Danieli yari yabonye igishushanyo kinini cyane. Ntabwo ari Danieli, ni umwami Nebukadinezari wakirose, agatumiza abahanuzi bose bakananirwa kubisobanura. Noneho Danieli akaza akamubwira inzozi akanazisobanura. Tubonye igishushanyo kinini, ku mutwe cyari zahabu, ku gituza ari imiringa, nahe hose. Aramubwira ngo rero ngo icyo gishushanyo wabonye ni ubwami bune, ubwo hejuru ku mutwe bugizwe n'izahabu ni wowe Nebukadinezari, ku muringa ngo uzakurikirwa n'ubundi bwami. Ngo ni ibice byabanjije muri icyo gice cya kabiri, mirongo yabanjije. Nyuma yaho hazaza ubundi bwami nanone, aribwo bwami bw'Abagiriki. Nyuma yaho nanone hazaza ubwami bwa kane, aribwo bwami bw'Abayuda. So abo bami bane rero ngo nibarangira, Imana izimika ubundi bwami. Nta yindi empire, nabyita ngo ni empire izo izaba ku isi nyuma y'ubwami bw'Abaroma, nyuma y'ubwami bw'Abaroma na Antikristo bw'abami bwo mu isi, usibye ubwami bwa Kristo. Ubwami bwa Kristo nibwo buzaba, ngo bazanyaga ubwami, ngo hanyuma buhabwe abera, kandi ubwo bwami bw'abera ngo buzahoraho iteka ryose. Arimo aramubwira amateka azaba y'ibintu uko bizakurikirana hano ku isi, ari nabyo bihura na bya bindi twasomye mu byahishuwe ko umwami Yesu azagaruka akima ingoma literally, agategeka isi mu buryo buri visible, akayitegeka mu gihe cy'imyaka 1000. Ibice 7 umurongo wa 17 kugeza kwa 22 ndumva naho nibyo bavuga, usibye gusa ko babivuga mu bundi buryo. Sinzi ko ari ngombwa dukurikije igihe dufite, ariko twahasoma Danieli 7. Makumyabiri na kabiri. Twasoma 22 gusa. Wenda usome na 27. Ibindi twari twanabisomye mbere yaho. 22-27. Kugeza aho umukuru nyir'ibihe byose yaziye agatsindishiriza abera bisumba byose, igihe kirasohora abera bahabwa ubwami. Twari twasomye kare, soma 27. Maze ubwami n'ubutware n'icyubahiro cy'ubwami bwose buri munsi y'ijuru bizahabwa ubwoko bw'abera bisumba byose. Ubwami bwayo ni ubwami buzahoraho iteka, kandi ubutware bwose buzajya wikorera buyumvire. Amen. Urakoze. Urumva ko bavuze ko hari ubwami buzaza bugahabwa. Ubwami ni ubwami bavuze, ntabwo ari ubwami bwo mu ijuru, bavuze ngo ubwami bwo mu isi buri munsi y'ijuru buzahabwa ubwoko bw'abera bisumba byose, kandi ngo ubwami bwayo ni ubwami buzahoraho, ngo ubutware bwose. Ni nko kuvuga ngo ubundi bwami bwo mu isi buzajya busavinga ubwo bwami buyikorera bubwumvire muri icyo gihe. Sinzi niba byo twasomye murimo muragerageza kubihuza n'ibyo twasomye mu byahishuwe mu bice 20. None hari ikindi kibazo kirabaza ngo Satani azaba ari hehe mu gihe cy'ubwami bw'imyaka 1000 bwa Kristo. Ikibazo cya kuri ahangaha ngo Satani azaba ari hehe muri icyo gihe cy'ubwami bwa Kristo. Nacyo twagisubiza tutongeye gusoma ibyahishuwe mu gice cya mbere ibice 20 umurongo wa 1 kugeza ku 3. Niba mwibuka neza twasomye yuko Satani azahambirwa akajugunywa mu cyobo, ngo marayika akahafatanyisha ikimenyetso, akazavanwamo nyuma y'imyaka 1000, ngo kugira ngo atazongera kuyobya amahanga. So igihe Kristo azaba ari ku isi ategeka muri icyo gihe cy'ubwami bw'imyaka 1000, Satani azaba yarakuwe mu isi, akingiraniwe aho ikuzimu, aho adashobora kuva ngo agaruke mu isi guteza ibibazo cyangwa se guteza ibyago cyangwa se n'ibyaha n'ibindi bitandukanye. Kimwe n'ikibazo cya Q nacyo ndumva twagisubije muri discussions twagize bijyanye n'ubwami bw'imyaka 1020 byashoye ibice 20 umurongo wa 4 kugeza ku 6.
nanga gusubiramo ibyo twagiye dusoma kugira ngo ahubwo twige ibindi tutavuze. Iby'umuzuko wa mbere twabibonye ko wenda umurongo wa 6 ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo kandi bazimana nayo iyo myaka 1000. So nuko nguko iby'imyaka 1000 twabyize bijyanye n'ibyahishwe bitubwira nuko hazabaho imanza, nyuma yaho hakabaho ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Wenda wasomye umurongo wa 4 gusa kugira ngo bitaza kuba ari nkaho ari njye urimo guparaphrasing, ariko ndimo ndabona imirongo imwe ibaza ibibazo bisa naho twasubije nkanga ko tuyisubiramo. Ibyahishwe 20:4. Mbona intebe z'ubwami, mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka baciwe ibihanga babahura guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana, aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo. Barazuka bimana na Kristo imyaka 1000. So barazuka bimana na Kristo imyaka 1000. Ari cyo gihe cy'ubwo bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 cyo kiriho kiriya muri Bible. Wenda hari debates z'abantu bavuga ngo ese iyo myaka koko ni 1000 nkuko tuvuga 1000 ngo cyangwa ni 1000 kigize. Tumi nkurikije yo nkuje ibyanditswe byose twasomye, yaba ari byavuzwe n'abahanuzi mu isezerano rya kera, ari byo Daniel yeretswe, ari n'ibyo Yohana yeretswe, ari n'ibyo ndetse Paulo yanditse tuvuga ko azabaje kwima ingoma ye no guca agaca n'imanza. Wenda Daniel iyo nyihuje na hano bice 20 mu byahishuwe, mbonamo yuko nta handi hantu baduha igisobanuro kijyanye n'iyi myaka kitari iyo myaka nyine 1000, kandi bakavuga n'impamvu yacyo ko ari kugira ngo Imana nyine isohoze ibyo yasezeranyije Aburahamu, bambeye Dawidi, ndetse n'ibyo yasezeranyije Abisiraheli, kandi ndetse n'ibyo Paulo yongeye kuvuga mu bice 11 ko niba mubyibuka ibice 11 yakotinze cyanditswe kivuga ngo umukiza azaturuka i Siyoni kandi azamaramo abayuda gukiranirwa kose. Ibyo rero avuga yuko Paulo avuga nkaho bitarasohora, avuga yuko nyine igihe kizagera noneho Abisiraheli nabo bagakizwa bakamenya ubutumwa bwiza bakizera Yesu Kristo. Noneho rero tugiye kureba ibijyanye n'ubuzima bwo muri ubu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000. Havugamo ibintu byinshi cyane bitandukanye, wenda turarebamo bikeya nako ntekereza ko ribuze kudufasha. Yesaya I recommend ko mwasoma igice cya mbere, twasoma twese igice cya mbere, ibice 11 muri Yesaya, dore ku murongo wenda wa 4 tugeze ku murongo wa 9. Yesaya igice cya 11, reka ndebe neza niba ari byo mu Cyongereza. Yes, igice cya 4, igice cya 11 mu murongo wa 4. Yesu ubwami bwa Kristo buzaba bumeze bute? Uhereye ku murongo wa 4 ugeze ku murongo wa 9, byose biravuga ibijyanye n'ubwami buzaza mu isi bufite ubuzima buteye buke. Haravuga ngo ahubwo azacira abakene imanza zitabera, n'abagwaneza bo mu isi azabategekesha ukuri, kandi isi azayikubitisha inkoni yo mu kanwa ke, n'abanyabyaha azabicisha umwuka unyura mu minwa ye. Muribuka ariko ibyo uko twabibonye ko umwuka ngo zangabona babami abicisha umwuka wo mu kanwa ke, inkota yo mu kanwa ke. Sinzi namubyibuka ko twabibonye muri byahishuwe ibice 19, mushobora kuza gusubira kuhasoma. Urabona ko ni neza uko Yesaya yabivuze niko bigenze hariya. Komeza. Ukiranuka kuzaba umushumi akenyeza, kandi umurava uzaba umushumi wo ku rukenyerero rwe. Isega rizabana n'umwana w'intama, ingwe izaryama hamwe n'umwana w'ihene, inyana n'umugunzu w'intare n'ikimasa cy'umushishe bizabana, kandi umwana muto ntuzabyahura. Shatse waburekeye aho gatoya tugende umurongo ku murongo hano, kuko ndibuka ko ujya ubona bimwe mu by'Abayehova bigisha bagaragaza ngo ko ari mu ijuru, ariko ntabwo ari mu ijuru. Urabona ibyo ukuntu bajya bavangavanga ibintu. Ngo reka dusome gatoya twumve. Icyambere umurongo wa 6, isega rizabana n'umwana w'intama. Bati no mu ijuru hazaba hari amasega
wenda ibyo sinanaberaho mbihakana ahangaha, ariko ni iyo mbisomye numva bimpereza understanding yuko ari ikintu kizaba hano ku isi. Isega rizabana n'umwana w'intama, ntiturabibona bibaho kuva na rimwe, nta naho turabyumva mu mateka aho isega ibana n'umwana w'intama. Ingwe izaryama hamwe n'umwana w'ihene, ntabwo turabibona. Inyana n'umugunzu w'intare n'ikimasa cy'umushishe kuba mu kiraro kimwe, ntiturabibona. Umwana muto niwe uzabyahura. Ntacyo bizakomeza noneho. 7. inka zizarishanya n'idubu, Ibyo nabyo ni uyu munsi. Komeza. izazo zizaryama hamwe, kandi intare izarisha ubwatsi nk'inka. Ntiturabona aho intare zirisha ubwatsi nk'inka up to now. Komeza. Umwana wonka azakinira mu mwobo w'inshira. Yes, ibi bigaruka ko ari ku isi, kuko ntabwo turabona umwana yonka mu ijuru. Ntabwo ntekereza ko tuzaba dufite impinja, kuko bavuga ko nta mariage zizabayo, kubyo tuzaba twonsa n'abana. So nabyo biratanga understanding ko ibintu ari ku isi. Umwana wonka azakinira ku mwobo w'inshira. Umwana w'incuke azashyira ukuboko kwe ku gikono cy'impiri. Umwana w'incuke babandi bita ngo ni bisekeramwanzi hari, ngo azafata ukuboko agushyire mu mwobo w'impiri, nta kintu bizamutwara. Ibyo ntibizaryana kandi ntibizonona ku musozi wanjye wera wose, kuko isi izakwirwa no kumenya Uwiteka nk'uko amazi y'inyanja akwira hose. So ibi rero nibyo batubwira bizaba nyine kuri iyi ngoma y'umwami Yesu y'imyaka 1000, which I think is so good to know. Umuntu anditse comment, ese icyo gihe abera bazaba bafata amazu meza hano mu isi? Ntabwo babitubwiye ibyo ngibyo. Sinzi niba bazanayakenera mu by'ukuri, ariko wenda hari ibintu bajya bavuga ngo abantu batangire kujya bafata mu gihe mfashe kwa Makuza, mu gihe mfashe ni ibintu bya kamere. Ntabwo mbibona ko biri biblical gihe, kubera ko Makuza se ubundi wayifata ukayimaza iki? Wayibamo yose usibye irari ryo kurarikira iby'isi. Mu by'ukuri ukeneye kwa Makuza kugira ngo uraremo? Ukeneye just igitanda kimwe? Ukeneye igitanda kimwe gusa cyo kuryamaho n'uburiri n'amashuka? Byaba biri kwa Makuza, byaba biri hehe? I don't think so. Ntabwo biri tubwira rwose ko tuzararikira ibi bintu above intambara zose zizabaho na mbere y'uko Yesu Kristo agaruka. Sinzi niba bizaba binakishinze nk'uko nguko, I don't know, ariko ntabwo mbibona muri Bibiliya. Niyo mpamvu mvuga yuko ari ibyifuzo bya kamere. Kumwe umuntu wenda yumva ifiriti ihumuye, wenda akaba atabashije kuyirya, ati nibazirye natwe tutaraho tuzazirira, mu ijuru tuzarya ifiriti, ndati mu ijuru tuzareba Chelsea tutishyura. Ariko ntekereza yuko ibyo byose ni ibitekerezo bya kamere, ntabwo ari ibintu by'intuzo byo gukonsora gusa ko abantu babitekereza, ariko ntabwo biri Bibiliya pe. Hari n'abavuga ko bazakina golfe, ngo ibintu byinshi. Ariko reka bye kudutinza, kadukomeze kuri reka turahasomye 11 kugeza 11:4 kugeza ku 9 turaharangije. Hari ibibazo bibiri. Cya mbere cyabazaga ngo how does Isaiah 14:11 describe the millennium reign period for the poor and for the wicked? Sinzi niba hari aho mwabibonye. Ahubwo azacira abakene imanza zitabera, abakene bazahabwa ubutabera, abagwa neza azabatokesha ukuri, abanyabyaha azabicisha umwuka unyura mu minwa ye. Nabo twabonye ko abanyabyaha bazaba bamaze gupfa deja mbere y'uko ubwami bwinjira. So icyo kwicisha abanyabyaha umwuka kizaba mbere, noneho during the period, noneho azaba ari ubwami ngo bw'ubutabera n'amahoro. Kandi ikibazo cyakurikiragaho cyabazaga ngo evil will not be allowed to hurt or destroy because the earth will be full of. Isi izaba yuzuye iki? Ku murongo wa 9, izakwirwa no kumenya Uwiteka nk'uko amazi y'inyanja akwira isi hose, niko n'isi nayo izakwirwa no kumenya ko Uwiteka. Dusoje rero bijyanye n'aya masaha, wenda tuze gufata ibitekerezo n'ibibazo nyuma. Kadusome Yesaya nanone, turebe nanone ubu bwami bwa Yesu bw'imyaka 1000 uko bizaba bimeze. Yesaya uko abivuga muri 65, duhere ku murongo wa 19, 50, 19 kugeza ku 25, ni 60. Yesaya 19, 65, umurongo wa 19.
19 aravuga ngo nzanezererwa i Yerusalemu nishimira abantu banjye 65 19 okay nibyo nzanezererwa i Yerusalemu nishimira abantu banjye kandi ijwi ryo kurira n'imiborogo ntibizahumvikana ukundi ntihazongera kubamo umwana umaze iminsi mike cyangwa umusaza udashyikije imyaka ye kuko umwana azapfa amaze imyaka 100 ariko umunyabyaha azavumwa apfe atamaze imyaka 100 komeza bazubaka amazu bayabemo kandi bazatera inzabibu barye imbuto zazo ntibazubaka amazu ngo abandi bayabemo ntibazatera inzabibu ngo ziribwe n'abandi kuko bazamara imyaka nk'ibiti kandi abatoni banjye bazashyira kera bishimira imirimo intoki zabo ntibazaruhira ubusa kandi ntibazabyara abana bo kubona amakuba kuko bazaba ari urubyaro rw'abahawe umugisha n'Uwiteka hamwe n'abazabakomokaho maze ubwo bazaba batarantabaza nzabatabara kandi bakivuga nzumva isiga n'umwana w'intama zizarishanya intare zizarisha ubwatsi bw'inka umukungugu niwo uzaba ibyo kurya by'inzoka ntibizaryana kandi ntibizarimbura hose ku musozi wanjye wera niko Uwiteka avuga. Murabona ko bisubiramo ibyo twabonye byinshi kandi bigaragaza ko ari ku isi. Kimwe cya mbere ni uko abantu bazakomeza kubyara muri ubwo bwami bwa Kristo. Abo bantu bazaba baragarutse ku isi babambeye azasanga ku isi ariyo mahanga nyine azatagikesha inkoni y'icyuma. Twibuke ko muri ubu bwami ntabwo hazaba harimo abakristo abizera Yesu Kristo gusa, abera bazuwe bafite imibiri yo mu ijuru bazategekana na Kristo. Bita ngo ni reigning, bazategekana na Kristo muri ubu bwami, nabo bazaba ari abategetsi muri ubu bwami. Hazaba harimo n'amahanga rero yandi Yesu yaje akabarobanura nk'uko umuntu intama arobanura intama mu ihene, hanyuma yarangiza abamwe abaciriye izo manza bemererwa gukomezanya nawe mu bwami bw'imyaka 1000, hanyuma bazaba ari abaturage bo muri ubwo bwami aho Satani azaba atari. Bazaba bafite ubuzima bwiza bw'amahoro. Murumva ngo umuntu uzajya upfa afite imyaka 100 bavuga ko ngo azaba akenyutse, ngo bazajya bavuga ko apfuye ari umwana. Do you imagine? We have not seen that. Aho umuntu apfa afite imyaka 100 bakavuga ngo apfuye ari umwana, ngo kandi ntibazabyarira ubusa. Urumva abantu bazaba babyara. So ubwo bwami buzaba ari ubwami bw'amahoro, azaba ari ubwami buri ideal, cyangwa se ubwami nyine bwa umwami Yesu yashatse gushaka ko azana hano ku isi, cyangwa se agaragariza isi. Uzaba ari ubwami bw'amahoro nk'uko batubwiye. Uvuze ngo tubidescribing nk'uko iki kibazo cyatubwiye, wavugamo byinshi bijyanye n'ubuzima bwiza buzaba buri hano ku isi. Dukunda kubibona, navuze ngo mu bitabo byabo abantu barirwa batuhereza nuko babivuga nabi, kuko murabona ko nta hantu bihuriye no mu ijuru mu by'ukuri. This is not in heaven. Ubu ni ubuzima bwa hano ku isi, harimo kubyara, harimo gupfa, kandi ntabwo umuntu wavuga ngo mu ijuru ngo abantu bazajya bapfa ngo bafite imyaka 100 ngo barakenyutse, kuko mu ijuru ntabwo tuzaba tugipfa, ndetse n'abo bazaba bapfa ntabwo bazaba ari abera. So ni bingi nuko numva iki kibazo twagisubiza. Niba hari undi muntu ufite igitekerezo kuri kindi twagisubizaho, garashyiraho mikoro avuga cyangwa ashyireho akaganza. Dusoreze rimwe na Ezekiyeli 37 24 kugeza kuri 28. Ezekiyeli bifuza ko minota 5 twaba dusoje. Ezekiyeli 24 impamvu ibice 37 24 tugeze ku murongo wa 27. Ezekiyeli umurongo wa 37 umurongo wa 24 aravuga ngo kandi umugaragu wanjye Dawidi azaba umwami wabo, bose bazaba bafite umwungeri umwe, bazagendera no mu mategeko yanjye, bakomeza amateka yanjye kandi bayakurikize. Bazaba mu gihugu nahaye umugaragu wanjye Yakobo, icyo basogokuruza bahozemo, icyo bazabamo bo n'abana babo n'abuzukuru babo iteka ryose. Kandi Dawidi umugaragu wanjye azaba umwami wabo iteka ryose. Urakoze cyane. Komeza nako. Sorry, nari nzi ko birangiye.
maze kandi nzasezerana nabo isezerano ry'amahoro ribabere isezerano ry'iteka ryose, kandi nzabatuza mbagwize ubuturo bwanjye bwera, nzabushyira hagati yabo buhabe iteka ryose. Ihema ryanjye ni ryo rizaba hamwe nabo, kandi nzaba Imana yabo, nabo babe ubwoko bwanjye. Amahanga yose azamenya yuko ari jye Uwiteka weza Isiraheli, igihe ubuturo bwanjye bwera uzaba muri bo hagati iteka ryose. Amen. So na hano rero nibyo bavugamo, ndumva twarimo tureba ubuzima bwo muri ubwo bwami bwa Kristo ukuntu buzaba bumeze hano ku isi, ibintu bizagenda bibamo bitandukanye. Turabonamo of course ko headquarter izaba Vatikani, isubire Yerusalemu aho yahoze, icyicaro cy'itorero kera cyabaga Yerusalemu. Hanyuma abategetsi ba politiki baragihijackinga bakijyana hamwe n'icyiciro cya Empire, ariko ndabona ko hano Yerusalemu azongera kuba umurwa. Biratangaje ko Ezekiel avuga ngo Dawidi azabayobora, kandi yarabayeho nyuma y'uko Dawidi yari yarapfuye kera. Bigaragaza nyine ko yavugaga yuko ari umwami Yesu, ari wakomotse nyine mu rubyaro rwa Dawidi ku buryo bw'umubiri, nk'uko tubisoma mu Baroma igice cya mbere, n'ibindi byinshi bihura n'ibyo twasomye imbere. Yes, Thaddeus? Urebye ikibazo nibaza nyine icyo uvuga gusa nyine garuka nanone, urumva hano tuvuga hano kuvuga kuri Dawidi ngo azima uburyo nyine interpretation ukoze, why n'ibindi byose dakora that kind of interpretation, kuko urumva hari bimwe we take it literally not as a symbol, bimwe tukafata sinzi tuvuge nko kuri Dawidi uko bivuze, ntabwo kuko ntabwo ahari yarapfuye, ariko it was byatungwaga agatoki kuri Yesu Kristo. Banumva bifitemo ukuntu bicyanze. Njyewe icyo nasubiza aho ngaho, kuko muri Bibiliya hari ibintu buri litero cyangwa se bisobanurwa nk'uko byanditse, hakaba n'ibindi bintu bisobanurwa hakurikijwe uko bimeze, bakurikijwe nyine uko bigaragara ko ari ibishushanyo bishushanya ibindi bintu bitandukanye. Ariko Bibiliya ukuntu yanditse, njyewe uko mbibona nuko nyibona, ahantu hose hagaragara ko ari ibishushanyo n'ubundi Bibiliya yarabisobanuye. Bibiliya hari aho itubwira ngo ibi bintu bimeze gutya na gutya, kandi ni ibishushanyo, kandi ibi bishushanyo birasobanurwa gutya. Nk'urugero wenda kuri iki ngiki twari tubonye kuri Ezekiel, turabizi ko Ezekiel hano arahanuraga Dawidi yarapfuye, azaba umwami gute. Ariko nanone iyo tugeze mu butumwa bwiza bw'abambe mu rwandiko rwa Pawulo yandikiye Abaroma, adescribinga Kristo nk'umuntu uje noneho gukomerezaho ubwami bwa Dawidi. Akavuga ko yavutse kuri Dawidi mu buryo bw'umubiri, hanyuma bikagaragazwa ko ari umwana w'Imana, bigahamwa no kuzuka kwiwe. Dukomeza n'ahandi henshi habona ngo Imana yamusezeranyije kuzamuha ubutware bwa se Dawidi, byose. Noneho tubona no mu byahishuwe, consistently no mu byahishuwe, noneho hatubwira nanone Yesu Kristo nk'urubyaro rwa Dawidi rukomeje gukomeza, ruje ko expandinga ubwami bwa Dawidi. Ari uko yivuga, ndetse ari nuko tumubona mu bice bitanu agiye kubumbura igitabo cya bya bimenyetso, agenda bumbura isi ikabona ibyago. Tubona ko nanone avuga nk'intare yo mu muryango wa Yuda yaranesheje. So ubwo rero iyo tubiteranyije byose, ntabwo ndi buze mvuge ngo no, hano ntabwo ari Dawidi yavugaga Yesu. I need to know, mwiriye kuzana scripture imbwira ko noneho bavuga Dawidi cyangwa urubyaro rwe bavuga Yesu. Noneho nkagaragaza ibyanditswe byera bibivuga. Wenda hano ho kuri Dawidi ngira ngo biri obvious, abantu benshi barabizi, ariko niyo twafata n'urugero wenda no ku bindi, wenda dufate nka kuriya twavuze ngo inyamaswa ni umuntu cyangwa ni umwami cyangwa is a big politician who will come and so forth. Turabishingira kuki? Ko Bibiliya itubwire ngo tubonye inyamaswa ngo ivuye ngo mu nyanja, ibice 13 mu byahishuwe, ifite amahembe abiri, akayidescribing ukuntu iteye. Twebwe tugakonkludinga ngo Antikristo uzaza ni umwami.
ngo mbona ngindi ngo umuhanuzi w'inyuma false prophet. Why do we say they are people? Tugomba kuba dufite verses muri Bibiliya zisemura ibyo bintu gutyo, kuko bitabaye ibyo twamera nka none nka babandi bavuga ngo no ngo mu by'ukuri ngo ibi bintu barimo bavuga hano ngo uyu mwami ngo ni papa ngo amahembe ngo uzarebe ngo ingofero ye ngo ifite utuntu ngo tubiri ngo tumeze gutya, ariko is it what the Bible says? Nkabona ntabwo ariko babivuga. I understand ko rwose you can be erroneous, ariko nko kuri twagiye muri mu buhanuzi Daniel yahawe busa n'ibyo Yohani yeretswe bijyanye na ziriya nyamaswa. So tubona ko marayika yamusobanuriye ngo iyo nyamaswa abonye ni ubwami buzaza umeze gutya na gutya na gutya na gutya. So kubera iki se Daniel yeretswe abami ariko akababona in the shape of a beast, kandi beast zifite imbaraga zitandukanye n'ubutware butandukanye n'ububasha butandukanye. So noneho niba Yohana nawe yeretswe mu iyerekwa rye nanone tukabona yeretswe inyamaswa kandi ije gufata power yo gutegeka isi, still turongera twumve yuko how are we going to interpret beast? Turareba niba ari ahantu Bibiliya idusobanurira beast ku buryo twabikoresha mu iyerekwa tuvuge ngo ni umuntu. So iyo Bibiliya ivuga ngo mbona inyamaswa mu buryo buri prophetic ibivuga umuntu ariko tutabikuye mu kirere. So ni nayo mpamvu mvuga yuko hari ibyo dusoma biri litero kubera yuko there is no other biblical interpretation ihuza ibyo bintu ku buryo bihura ikatubwira ko ari ikindi bivuga. Wenda umuntu ashobora no kuza kuvuga ati mu by'ukuri uyu muntu turimo tubona uje ku ifarashi y'umweru n'inkota ivuye mu kanwa ke, mu by'ukuri ntabwo ari inkota y'icyuma kibazwe, ati inkota ahubwo wenda azabicisha ni ijambo ry'Imana. Tumubwiye ngo kubera iki ari ijambo ry'Imana? Kubera ko ijambo riva mu kanwa ka Yesu ni bisi inkota muri Bibiliya. Tujye mu Efeso wenda ibice 6 atubwira ati ni ijambo ry'Imana azakoresha, kubera ko ijambo ry'Imana muri buryo muri metaphor za Bibiliya biba bishatse kuvuga bambi inkota muri metaphor za Bibiliya bishatse kuvuga ijambo ry'Imana. So it is possible, ariko twirinda cyane gufata ibintu nyine byose ngo tubigire symbol, kubera yuko batubwiye ngo Yesu yurira umusozi yicarana n'abigishwa yigira ahantu umuntu yatera ibuye, tukavuga ngo yango ntago Yesu yari kurira umusozi, ngo Yesu yigishirizaga mu rusengero, ngo mu by'ukuri ngo umusozi hano ashatse kuvuga ngo ni ibibazo, ngo ntabwo ngo muri Bibiliya ngo mwiyerekwa ngo bitubwira ko umusozi ari ibibazo. Twajya muri Bibiliya twasanga nta hantu mu by'ukuri batubwira ko umusozi ari ibibazo, turavuga ngo Bibiliya yavuze ko yuriye umusozi, ubwo koko ni umusozi yuriye. So kuri je rero Bibiliya yose na interpreting literally unless exceptionally, aho batubwiye ko ibi bintu ari igishushanyo, none icyo gishushanyo tukaza kukibona muri Bibiliya nayo igisobanura, kubera yuko we interpret the spirit by the spirit, spiritual things by spiritual things. Tusobanuza ijambo ry'Imana irindi. So niko ngiye mbitekereza, maybe it may not be a satisfying answer, ariko niko mbibona ngewe. Niyo mpamvu mu byahishuwe hari aho tugira nyine tukapplyingaho ibimenyetso, kubera yuko Bibiliya yagiye bitubwira cyane cyane ducomparinze n'ibindi, none hari naho tugera tukabiapplyinga literally kubera ko nta kindi gisobanuro cyatanze. Yeah, that's how I see it. Yeah, wenda niba ndufite kuna byumva nawe yatubwira. Akamanza arakoze cyane. Ndumva rero kugira ngo dusoze neza twe kuba burden no kugira ngo dutinde dusoreze kuri iki cyanyuma. Twabonye intambara yitwa Armagedoni. Rwose bene data nimwumva umuntu ahagaze imbere ku isabato arimo kubabwira ngo intambara Armagedoni, ngo Amerika ngo izatera Uburusiya, ngo hanyuma ngo Ubushinwa ngo buyitabare, ngo maze ngo isi yose itirangira, ngiyo niyo ntambara ya Armagedoni. Ngo inyamaswa ngo mwabonye ngo ifite amahembe abiri, ngo na Amerika y'Amajyepfo na Amerika y'Amajyaruguru. Mu by'ukuri pe I think tuzaba dufite uburyo, at least uburyo bwo guchallenging ibyo bintu dushingiye ku byanditswe, nubwo natwe twaba tudafite full revelation, but at least we know that is not true. Kadusoze rero turebe intambara ya Armagedoni, turangiza isomo ry'uyu munsi. Ni 30 gusa. Ikibazo kirimo kirabaza ngo ubu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 buzasozwa bute? Wenda nagira ngo nituza kuba dusoma muze kureba uburyo b'abantu bategekwa za nations zizemerewe kwinjira mu bwami bwa Kristo bw'imyaka 1000 batakijijwe mu by'ukuri. Kuvuga ngo bimanye na Kristo imyaka 1000 it doesn't mean ko bakijijwe. Ni abantu Yesu yisangiye ku isi, ari abaturage b'isi. Abo baturage bo ku isi baciriwe imanza
kuko ntabwo azaba umwami udafite abantu ategeka, nta nubwo natwe tuzaza kwimana ingoma nawe tudafite abantu dutegeka ku isi. Niyo mpamvu Bibiliya ibita ngo ni the nations, kandi bazacirwa urubanza according ngo abagiriye nabi abayuda muri cya gihe cyo gutotezwa kwa Isiraheli, cyangwa se ngo ni ibyago bya Yakobo, bose they will be judged. So noneho nagira ngo mbishyize in parenthesis so that we may see it, turebe uburyo Satani niyongera kwigaragaza. Turibuka ko duheruka nyine afungiwe ahantu mu cyobo ngo amaremo imyaka 1000. So nyuma y'imyaka 1000 bizagenda bite? So twasoma umurongo wa 10 wa 7 kugeza ku wa 10, ibiraba bisigaye tuzabireba ejo. Noneho tureba ibijyanye n'urubanza rw'iteka, ari nawo munsi w'imperuka wa nyuma na nyuma, wenda navuga uheruka ibindi ku bijyanye no kwisi, nubwo nyuma nyine hazabaho iteka ryose. Hadusomera ibyahishuwe ibice 20. haravuga ngo Wenda uhere ku murongo wa 4 ugeze ku murongo wa 10 kugira ngo twumve neza context. haravuga ngo mbona intebe z'ubwami, mbona bazicaraho bahabwa ubucamanza, kandi mbona imyuka baciwe ibihanga babahora guhamya kwa Yesu n'ijambo ry'Imana, aribo bataramije ya nyamaswa cyangwa igishushanyo cyayo, kandi batashyizweho ikimenyetso cyayo. Barazuka bimana na Kristo imyaka 1000. Uwo ni wo muzuko wa mbere. Abapfuye basigaye ntibazuka iyo myaka 1000 itarashira. Ufite umugabane wo kuzuka kwa mbere arahirwa, kandi ni uwera. Urupfu rwa kabiri ntirubasha kugira icyo rutwara abameze batyo, ahubwo bazaba abatambyi b'Imana na Kristo, kandi bazimana nayo iyo myaka 1000. Iyo myaka 1000 nishira, Satani azaboherwa ave aho yarabohewe. Azabohorwa ave aho yarabohewe. Tugende gake gake kuko tugiye gusubiza cya kibazo kivuga ngo ubu bwami buzasoza gute. Yego, Satani arabohowe, avuye muri cya cyobo yarabohewemo. Azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi, Gogi na Magogi, kugira ngo ayakoranirize intambara. Umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Wenda waburekeye aho gatoya. Tekereza, Satani araje, asanze ku isi hari ubwami bwa Kristo bumaze imyaka 1000, ni ubwami bw'amahoro, bya bindi byose, abantu baratuje, umuntu arapfa afite imyaka 100, abantu bakababara bati dore arakenyutse. Ikirura n'umwana w'intama n'inzoka byose birakina n'umwana w'igitambambuga. Aje abonetse ngo ajya gushuka abantu bari ku isi, bari muri bwa bwami bwa Yesu Kristo. Mwe bamusoma story uko ikurikirana ahangaha, ngo azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi, Gogi na Magogi. Niyo mpamvu bakunze kwita ngo ni intambara ya Gogi na Magogi, ngo kugira ngo ayakoranyirize intambara. Avuga ati mwebwe uyu muntu wabayoboje inkoni y'icyuma n'umunyagitugu. I'm trying to imagine abantu abintayisinge, abashuke, bavuge batari kwa mugani koko uyu muntu bajye kwifatanya na Satani kugira ngo barwanye umwami Yesu. Ba baturage bari bategetswe na Yesu imyaka 1000. So komeza, tugeze wari umaze gusoma umurongo wa 7, wenda usubiramo kugira ngo twumve neza nyine how the wickedness of the people will arise. Urumva abantu bari bamaze mu mahoro kubera yuko Satani yakuwe mu isi, so there is no temptation, so they tend to be holy and good but sincerely. Bigeze bahinduka. Umurongo wa 8. Azasohoka ajye kuyobya amahanga yo mu mfuruka enye z'isi, Gogi na Magogi, kugira ngo ayakoranirize intambara. Umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja. Bazazamuka bakwira isi yose, bagote amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa. Umuriro uzamanuka uva mu ijuru ubatwike. Rekera aho ngaho. Satani namanuka abohuwe agarutse ku isi kuyobya abantu, azabona abantu benshi bari kuri iyo si. Urumva ibintu bya overpopulation byo nta kibazo kizaba gihari, kubera ko nyine azaba ari ubwami bwo mu ijuru butegeka. Ariko bazaba ari benshi, abantu bazakurikira Satani bazaba ari benshi cyane, ngo bangana n'umusenyi wo ku nyanja. Ngo bazazamuka bakwira isi, tekereze, bagote Yerusalemu, kuko ariho ubwami bavuga ko ubwami bwa Kristo ariho buzasubira nyine Siyoni.
hanyuma bahagote barwamije kurwanya umwami Yesu for the second time. Sinzi mwene data arimo baza ngo se ngo abantu barwanye ngo umwami Yesu gute. That is just the wickedness, kuko n'ubundi iyo ntambara nta kindi izagaragaza usibye ububi bwo mu mitima yabo na justification of their judgment. Noneho murabona ko ngo umuriro uzamanuka uvuye mu ijuru ubatwike. Umurongo wa 10 wa 9 soma none. nari ngeze he? 9 soma 9 na 10 dusoreza aho ngaho. Icyenda ni umurongo wa 10 twari tugezeho. Kandi Satani wabayobyaga ajugunywe muri ya nyanja yaka umuriro n'amazuku. Imirimo ya ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma irimo ya nyamaswa na wa muhanuzi w'ibinyoma bazababazwa ku manywa na nijoro iteka ryose. Amen. Antikristo Satani azamusanga mu nyanja yaka umuriro ayimazemo imyaka 1000, bazababazwa iteka ryose. So far tumaze kubona abantu batatu. Tumaze kubona abantu babiri na Satani wa gatatu ujoyininze nyine abandi mu nyanja yaka umuriro. Noneho ngo bazababazwa nyine ku manywa na nijoro. Ibya bintu bya annihilation abantu bajye bavuga, ntabwo ngewe mbibona hano. Ndabona bavuga ko mu nyanja yaka umuriro bazajya bababazwa. Ejo rero tuzakomereza aha ngaha turebe noneho ibijyanye n'urubanza rwa nyuma rwo ku munsi w'imperuka ariko bise White Throne Judgment, cyangwa se urubanza nyine rwo ku ntebe yera. Tuzahera ku murongo wa 11 tubone uko bizagenda bijyanye n'urubanza rwo ku munsi w'imperuka. Kugeza uyu munsi ntibiraba, turangije kubona ubwami bwa Kristo bw'imyaka 1000, tubonye Kristo yima, tubonye isi ibonye amahoro, tubonye ibyasezeranijwe abisiraheli by'ubwami bw'uzakomoka kuri Dawidi uzagarura ubwami, ndetse n'abisiraheli bakakizwa bakaza mu bwami. Byose turabibonye. Tubonye noneho n'uburyo ubu bwami bwa Kristo imyaka bwategekewe kurangira niburangira. Tubona yuko nyine Satani azarekurwa nanone kandi azintayisinga, azashuka abantu bo mu isi kugira ngo abashuke kwigomeka no kurwanya umwami Yesu, ndetse nyine n'abera bazaba bategekanye na Kristo muri icyo gihe. Hanyuma nibarangiza umuriro uvuye mu ijuru ubatwike. Noneho tubonye iherezo rya Satani, nta n'ahandi twongera kumubona muri Bibiliya. Satani nyine abarimbuwe burundu ajyanywe aho yagenewe. Hanyuma na Antikristo nawe of course azaba arimo. Hari n'abantu rero ibiremwa muntu bizabamusanga nanone muri iyo nyanja yaka umuriro, n'ibindi byinshi bitandukanye tuzareba wenda ku munsi w'ejo. So any comment lastly? Hari umuntu ufite comment cyangwa igitekerezo cyangwa se ikibazo yakivuga, cyangwa se akakidusharinga, cyangwa se akakidusangiza, cyangwa akakibaza, noneho tugasenga tugashima Imana tugasoza. Shaka gushyiraho mikrofone noneho niba hari umuntu ufite ikibazo cyangwa igitekerezo. Naba ari ntawe turasoza. Njyewe ni ugushimira kandi nshimira na bene data. Ni ukuri ni byiza yuko duhura tukagana ku ijambo ry'Imana. Nongera gushimira Yves ejo Yves namubwiyeho ndashaka kuzagira bimwe tuganiraho nanone cyane cyane bijyanye n'ibyo mbona muri stade wenda batwereka, ariko nanone tureba ku ijambo ry'Imana. Tanga my view cyane cyane kuri biriya bintu twagiye tureba, a rapture, the great tribulation cyangwa great imyaka 1000, ariko still tureba ku ijambo ry'Imana kuko hari aho numva ntari convinced. But thank Ndakoze cyane Kamanzi, kabivuganye kare, kandi nyine namara kutugira tuzabisharingaho, tusharinge na material, twongere dusubire mu ijambo ry'Imana nyine reconciling na views azaduhereza. Sinzi niba hari undi muntu ufite igitekerezo cyangwa ikibazo. Bene niba nawe turasenga dushima Imana dusoze.
hari umuntu wanditse hano ntabwo ndi gusobanukirwa ibyo yashatse kuvuga. yanditse ngo iki? Icyo gihe ni intambara z'abami babiri, twe tuzaba turi ingabo za Yesu. ndabona ari fororiye, sinzi ibyo nanjye icyo yashatse kuvuga. Niba wenda ari ukuvuga yuko ari ya ntambara ya Gogi na Magogi twasorejeho tukazaba tuba kuri side ya Yesu, numva nta kibazo byaba bitwaye, kereka niba ari ikindi. ubwo nyine ko ari intambara hagati y'abantu babiri, Yesu Kristo na Satani. Okay. So it was a comment. So twabisoza rero tugashima Imana, tugasenga, hanyuma tugasoza. So rero perezida sinzi niba hari Tofili, nageze kumubona. Ndahari. Yes, perezida, gira icyo tubwira hanyuma dusengere dushima Imana dusoze. Nanabibutsa ko ndarekodinga, mfite ama audio yabyo byose no kuri YouTube biriho, ushobora gukurikirana ibyabanjije, ariko ushobora no kubiguha inbox. Yeah, okay.